Ibe byiza bakurikiye BTN TV ikaze mu kiganiro BTN Morning Live. Uyu munsi ni ku wa kabiri itariki ni 24 z'ukwezi kwa 9 2024, kwezi nako kurimo kuragenda kugana ku musozo. Mu kiganiro cy'uyu munsi uko mumaze kumenyera kwa kabiri toza kuza ko tukungira na Rudasumbwa ahaza kutuganirira ku bijyanye na update cyangwa se ibirimo biravugwa muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Hari inkuru nyinshi ziba zihari z'uko hari imfungwa zafunguwe kubera ikijyanye n'ubuzima bwazo muri gereza Butare bumeze neza. Gereza rifite ubushobozi bwo kwakira abantu 1,500 ariko ikaba ifite abantu 15,000 birenga baza kuza kuva mu tubareba bavuyemo ryari, bavuyemo berekeza hehe cyangwa se bavuyemo kubera iki. Ariko mbere yaho turareba amakuru ari kuvugwa hirya no hino hano mu gihugu, hanyuma tuze kuza rero gusohoreza ku makuru avugwa hanze y'u Rwanda, haba ku mugabane wa Afurika ndetse no hanze y'umugabane wa Afurika. Nk'uko mubimenyereye ntago mba ndi njyenyine, ndi kumwe na Jonathan Nikiza ndetse na Jeff Muzungu Niyonzima ku buhanga bw'ibyuma. Udusanga kuri Facebook na YouTube ni BTN TV Rwanda, ikiganiro ni BTN Morning Live. Mukanya ni ikiganiro ku buryo burambuye. Ikaze nanone mu kiganiro BTN Morning Live. Jonathan, oui. Uraho? Daho. Meze ute? Meze bon. Amakuru? Amakuru ni meza. Uriho? Ndiho kabisa. Uriho ute? Ndiho neza, nta kibazo mfite. Shima Imana cyane. Eh? Abo? Nta kibazo mfite nanjye. Ko tudaherukana ubaye? Yuvuye mu kiganiro hano saa 3 n'igice saa 4 tukongera guhura saa 12 n'igice. Rwose suko gukenera cyane, ntabwo tugomba guhuzwa n'ikiganiro. Itera mintuza ubukeneye cyane. Oya, nimenye nera kubivuga nzabivuga. Mukanya ni turuhuka nakwereka. Ah, kunyereka iki? Ubuze yavuze gutya aragiye yibandaga kariya. Kanya ni turuhuka. Ajya muri telefone ahamagara umuntu ngo amabati yahageze, nk'ibyo byose byahageze. Ni se amabati si. Kubamba. Siwe nubakira. Nyine, buri muri abamba ngubira abantu yuko nyitaho. Utabikora. Nubwo ndavugurura. Eh? Narakubwiye ngo abantu ntibagomba guhuzwa n'akazi gusa. Iyo abantu bakorana no mu buzima busanzwe uba ugomba kumenya amakuru y'umuntu. Munshinze ubwami ni nkavunika amavi. Ubwirumva ntavunika. Mbona umeze nk'aho wazamukiye ubusa. Ubwirumva ntavunika, ihumura. Baramutse iki gitondo. Baramutse neza meze. Duherukana ku munsi w'ejo mbwira uti reka ndebe ibindi bintu nkora bifitiye ubuzima bwanjye n'igihugu kamara. Rubanda n'igihugu rwose. Ubwo ejo nari manutse n'ubu ninjye mu rugo, mbiye mu rugo cyangwa kuko nagiye muri siporo ahantu hasigari heza cyane hariya ku Gisozi. Ahantu uzamukuka ibyaha byose bikakuvamo. Amavi ugenda wumva agenda asiga ibyaha inyuma. Byose umugongo ukawukira. Sigari rero mpazamuka. Kariya kantu ngo karakora, nubwo kakuvuna ariko ngo kaba karimo karakora. Mpazamuka rimwe kabiri. N'abantu bari gusenga bimanukira n'abameze nk'abari muri siporo. Kabona ari ibintu byiza cyane. Rero mpavuye nazigiye ku kibanza cy'umusaza nicarayo gatoya. Mperekezo twa turi kumwe muri siporo. Ngaruka rero nitera utuzi kuko nabivuye muri siporo ndaryama. Ujya vuye muri siporo usinzira neza. Kubera ko ingingo zose ziba zimeze neza. Ziba zaruhutse. Ntabwo ugira ibintu byo gushikagurika. Buriya siporo ubwayo nayo ni umuti, ariko ni n'umuti w'umutima. Ariko siporo Francis niyo yigeze ambwira, Dr. Francis Umugisha. Yego. Burya siporo zikora wabanje kujya kwa muganga ukipimisha. Hari izo ugirwamo inama na muganga udakora kuko hari ibindi zangiza. Nk'abantu bafite ikibazo umugongo, ikibazo cy'amavi, ikibazo cy'ubuhumekero, ikibazo cy'umuvuduko w'amaraso, umudamu utwite, abo bose ntago bishora muri siporo z'abantu bafite ubuzima buzira umuze. Niyo mpamvu rero ugomba kubanza kugisha inama kwa muganga kugira siporo. Nkanjye ngira ikibazo wenda cy'ubuhumekero, abantu barwara asima, hari siporo bakora atari za zindi zanyu zibasaba imbaraga no gukoresha igihaha cyane. Abarwara amavi kubwo hari umwana ejo ndi mushitonye twa kanaga tukitwa Ryan gatuka imyaka 23 gafite amazi mu mavi.
ambwira ati ni ibintu navukanye ndabikurana za sport rero za maescalier no kwirukanka no kunyonga igare ntiyemerewe kandi ni imyaka 23 za maescalier nizo twibera hara ku bisozi mwe kuko mufite amavi mazima mufite n'ubuzima bwiza na warabikeneye ko amavi yakomera ariko kuko ufite ikibazo yandikiye na muganga kubaga kutazakinja kuzamura kuzamuka escalier ibyo komera inkweto ndende arazireba akazireba nka televiziyo bikarangira urumva rero siporo ntabwo ari gupfa kugenda ngo ubyo ngiye kwirukankana n'abandi nzi n'undi nawe urwara umugongo ama disque ye ahora mungwa agashiramo akambwira ati ntiwemere guterura ibintu biremereye ntiwemere kwirukanka kunyonga igare cyangwa se kuryama kuri materiel itujujuza atari Rwanda form ubwo nawe akamenya ahantu agera gute kuko hari igihe ujyayo ukabihuhura yego we muhi gitondo ketuzinukanye na Elias Star tukazana na Grua tukazana Movit Baby Jerry wo fite bande nabandi tuye kuzukura indege na Rwanda Form yego ndi kumwe na Antida azanga besha na muganga baho nabaho irayo nange babambwiye ati uzajye umbambwirira yuko yego bari abakobwa bari mu mihango nabo ariko turi kumwe na Radiant Medical duhereye ku buzima bwiza tugomba no kwishinganisha kugira ngo tugire ubwo rero abo ni bafatanya bakubikorwa bacu twuriranye indege nawe niba ushaka kurira indege na BTN Morning Live kabisa ni karibu hari urasanga mama witwa Shakira arakwakira namara kukwakira akubwira ati jya hirya hariya muvugane bajye bakuvuga buri gitondo cyangwa buri mugoroba nta kibazo hari ikindi kindi ubu turatangiye turatangiye kubana na Rudasumbwa nk'uko nabivuze hanyuma tuzi kuzana none kureba amakuru arimo arasoza turagerageza gucunguza uburyo umwete kugira ngo kare ujye mu yindi by the way wambaye neza merci ipantaro ni wayinguriye turi Rusizi ndimo ndabona uyu munsi twapfa gusohokana noneho nana ko wayinguriye turi Rusizi cyagi dukende kujya kugura izindi nuko wanyonye amafaranga ubundi umugabo mwiza akora mu mufuka agaha umugore w'amafaranga hanyuma umugore we oya urantungura kangura nk'ipantaro kaza nimugore ukambwira ati ariko mu gitondo cyo kaza ukambwira ati akira niba wambara aka kantu ya mpano ko imana itari yayimara ubwo nyine ndakurabuye oya nsabire ahubwo tugiye guhera umunsi tura iminota ibanza unyemerere tunyure mu muryango hari icyo minisitiri w'imana uwo ni minisitiri w'umuryango mirimije prof yavuze ku makimbirane yo mu ngo amashusho y'urukozasoni ku karubanda ndetse n'abana baterwa inda eh ku munsi tuvuga tuti minisiteri y'umuryango iri hehe ariko umbisha ari icyo azayimara umbisha ari icyo azamara eh kibazo cyawe nawe bita wahoranya sindagusobanurira sindagusobanurira nyine wowe umaze gusoma umbisha ari icyo azayimarira njyewe nimvuga uravuga ngo ni amarangamutima yanjye nimvuga oya nabwo urabona unanga ari amutima yanjye icyo cyifu igitekerezo cy'umuntu umuntu aracyuba ufite perspective ufite uko ubibona n'uko ubyumva igitekerezo cy'umuntu umuntu aracyuba urabona hari icyo azayimarira arite nka guhinkuru kaza kuza kumbwira nyine ngize nyine ngo ari wabanje kwishishemo amaso nyine nyishishemo amaso gusa ndi bukubwira ngiye uko ubwo byumva aho gara ndashaka banze mbibwira aho nyeruka twumve ko ari cyazayimarira ari giye je nataramuka gutya yaramutse gutya rero iyo ntakara nakojeje bo ngo nkumeze arambwira ati kireke nkikorere kandi sindi bukwemerera uyu munsi ni nyuma yo kwatasa umugabo w'inshuti yanjye mu gitondo nyaruka si nyaruka wa wundi sufite ubwanwa bwiye tondo cyiza this way tondo cyiza cyane ntabwo wenda navuga ngo turi bunyure mu nkuru kuko ni inkuru ndende cyane ariko izo ngingo n'ubundi nizo zimaze iminsi zibangamiye sosiyete zijyanye n'amafoto y'urukozasoni iterwa inda ry'abana bataruzuza imyaka y'ubukure ndetse n'amakimbirane mu miryango riberutse Rusizi riberutse mu Ruhango riberutse Nyagatare riberutse Rubavu hose barimo kureba ikibazo cy'amakimbirane mu miryango akomeje gutuma abantu abicana abiyahura abatandukana abana bava mu muryango ari naho jana tujyavuga ati wowe urabona ibibazo bihari byose bizakemurwa n'umuntu umwe cyangwa se n'igitekerezo cye ikibazo cyawe kirumvikana kuko nimwe twavugaga byo kureme ry'uburezi urabyibuka uvuga uti ibyo byose arimo kuvuga biri bugorore ireme ry'uburezi kuko ryari rimeze imbere cyangwa se ashyiremo akandi kantu gashyashya stiri ni nka gucya nanone mu bijyanye n'umuryango ni ukuvuga ngo igihugu giteye imbere cyangwa se igihugu gitekanye ni umuryango utekanye ujye ubivuga ngo ufite urugo rwiza abakurusha ubutunzi ariko nanone sosiyete uko yamaze kwangirika ubwayo ni nka rya reme ry'uburezi ni yafu n'ubundi idafata
irimo amazi yewe n'uyisonga ntambaraga afite bati rero bumva bahereye kubagizwe ministri ni kiganiro yagize kirekire aramubaza ati uyu munsi umuryango nyarwanda uhagaze ute ambwa tuyirebye u Rwanda ukareba kuva mu 1994 nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi imaze gukorwa ni byinshi ariko ibibazo by'umuryango nyarwanda ugenda uhura nabyo ikoreshwa ry'ikoranabuhanga tubona mu buryo nyarwanda uburyo umuryango nyarwanda uhagaze neza ariko hari ibibazo ugifite turacyafite ikibazo cy'amakimbirane mu muryango ibibazo by'abana bagwingira ibibazo by'abana bata ishuri n'ibibazo byinshi urebye bigenda bigaragara mu muryango ahanga hana gatandukanye nanjye kora ko nubundi uko isiteri imbere nubundi ibazo biriyongera ari kuvuga ngo imibereho iragora ubukene buriyongera amakimbirane akiyongera kandi sinayigahenda uko tugenda tubaho umunsi ku wundi ibintu bigenda bihenda ipantaro yagura 15 ubu ngo bihagaze 30 ubwo ariko ubuzima bwa nahenda isi ya nahenda ikintu kitwa umuco burya cyatangiye gucika nyine biracika asoye kunenda kuvuga ngo iyo bijye gucika nira byina impamvu bavuga ngo iyo bijye gucika nira byina nuko ihene zazirikwaga munsi y'urutara iyo zumvaga abajura zakubitaga amaguru hasi iyo zakubitaga amaguru hasi rero nimba uri umuntu utekereza umvaga ko bigiye gucika nyine ukabyuka ugakingura bivuga iki rero umuryango nawo byamaze gucika kuvuga ngo genocide yakorewe Abatutsi ubwayo yatangiye kuzimangatanya umuryango urukundo abanyarwanda bagiraga nyuma y'ibyo nyine u Rwanda rwaciyemo ingaruka ibyo bita side effect yego ibisigisigi nyine bigenda biza kandi ntabwo bizira hamwe nabyo bikora amashami noneho genocide irangiye yakorewe Abatutsi nuvuga ngo twabuze abantu hari umugabo witwa Munyanshuzo Gibiririmba twabuze abantu tubura abantu kano no bakuze tubura abantu babajyanama beza tubura abantu mbega bagombye guhana generation abantu amaze kugenda generation yaje ishakamo ibisubizo isigara n'abantu bakuru bakeya bamwe banavuye n'imihanda n'imihanda batazi umuco nyarwanda abantu batahutse abandi bavuye hirya abandi bizabura bazana imico myinshi cyane mu gihugu bamaze kuzana imico myinshi mu gihugu wa muco nyarwanda ugenda kuvuga ngo niba umuntu yakarabiraga mu ibasi abagana ndi bakarabira mu ibasi avuga ati basi bayinyaramo undi akafata isafuriya nayigize nkwereka umuntu uri kogera mu isafuriya isafuriya bayitekeramo iyo ni imico y'uruvangavange iyo mico y'uruvangavange rero ituma noneho abantu batamenya umuco nyarwanda n'ubuhe se biremeye ko umuntu amesera mu isafuriya se biremeye ko umuntu anyara mu ibase ibase ko bayifuriramo umva iyo ni imico y'uruvangitirane yatumye noneho umuco nyarwanda ugenda ucika kuvuga ngo ese umukobwa yambara ubusa ese umukobwa yambara mukundo wase ese umukobwa ajya mu kabari kuvuga ngo mbere y'intambara muri za 1988 iyo wabonaga umukobwa mu kabari wabonaga ko ari indaya ko ari igihe ararumbo ariko turakora inkuru twanazisesenguye ejo mu gitondo nk'abagore bagenda bakajya kwisengera inzoga bakicara mu kabari kagira kaguruka kandi bavuga ati nanjye nakoreye ni iki vijya ni umuco icyo gihe abana bari gupfa narayimanutse kuri kafe nimugoroba numva ibintu abana bari kuvuga hariya kuri kafe ahantu ba munsi yo kuri romantike bari kuvuga ngo nyoko yarwaye iriya ndwara y'inkende ngo ku gitsina bakivuga mu izina n'abana batuye baba mayibubu baraho ngaho umuco waracitse ni ukuvuga ngo iyo akubwiye ngo kagira inyoko mu ruhame ni umuco wacitse ni ishyano ryacitse umurizo ni ukuvuga rero ngo ibyo bintu byose biraterwa n'iki mu badivantise niko tujya tuvuga ngo burya ubuhanuzi urabubona ukabubona gutya amaso ku maso ariko ukaba utabukoraho kuvuga ngo nimba utangiye kuba umwana ari kuvuga ibigambo nk'ibyo ngibyo byavugwaga n'abantu bakuru nabo bigoryi kabaye nimba umugore agiye mu kabari akicaramo akanywa inzoga akagereka akaguruka akavuga bya bigambo abagabo b'igoryi bavugaga kabaye kamaze kuba kuko uwo mugore niwe uhekeye igihugu niwe mubyeyi nubwo turimo ngo byiduhetse gahora nishya ariko hari umubyeyi uheka abana igihugu nikiri buguheke kuko kiri tangible abanyagihugu barimo ababyeyi abarimo abo ba mama bafite umuco papa bafite umuco nibona nubwo tubona abantu bazinduka bajya ku ishuri bajya ku ishuri kwiga iki si bajya kwiga y'umuco ese bafite umuco barimo babigisha ni ukuvuga ngo igihugu kigenda gita umuco kikagenda gitakaza umwimerere w'umuco nyarwanda kubera rwa ruvangitirane rw'abantu rwa ruvangitirane rw'ibintu kuvuga ngo imico ibaye myinshi itandukanye ibico irangiriza ibico ntabwo bikiri umuco kuvuga rero ngo umuco ubundi kera umukobwa nta mukobwa ntabwo ashobora gusangira na nyokobukwe ku meza nasubukwe ariko pole mumara abantu bakigira uwo muco kabuta utakubakonye kuvuga ngo mwicarane musangire hirya ahubwo we aragutinya akavuga ati ni karibu akumvaga ko numara kumuserva ayo mafunguro uriheza
ukajya kucana na baramukazi bawe. Ariko twabonye abantu basabazisha ba nyina bukwe. Twarababonye anga, ubare rero uno umuntu ucika no kuvuga ngo nimba nashoboye gusangira ma bukwe. Tukaganira tukicara na mukabari. Ndaza kubona ari umuntu wundi nyine n'ubundi ndaza kubona ari wa muntu usanzwe. Hari ikintu ukomojeho tumaranye mbona indi ngingo nenge kubwira bamubajije ibijyanye n'umutekano muke mu miryango abona biterwa n'iki aravuga ati impamvu y'ibyo mbona biterwa no kudaha agaciro k'ibiganiro mu muryango uyu munsi dufite abantu bafite umuco wo kuganira ku bibazo dufite abantu badafite umuco wo kuganira ku bibazo dufite ati kindi nuko uburyo bwo gukemura amakimbirane yavutse tituramenya kuganira dusasa inzobe ahubwo dusa n'abahanganye ni ibintu byo kwiga ndetse no gukomeza guteza imbere kwigisha abanyarwanda kandi mu buryo buhoraho icyo kuganira n'ibyo tugikanuka buri gihe bwo kuganira baragana sibaganira kuki nimba umugabo nta kintu yazanye baraganira kuki ariko je na bivuga ntacyo ngiyewe nawe gutya nyine Latifa na Jonathan iyo tugiranye ikibazo ntitukiganira bo turakigana twe dufite n'amahirwe yo kuba duhimbwa hanga ariko uze kwishyira mu mutaka wo mu rudahimbwa udafite ahantu akora wagiye ku ndege akabura indege umugore wagiye Nyabugogo gushaka uburyo cye agura imboga wenda azibunze muri karitsiye dasika mwirukangaho hari abantu baraza kuganira bari kuvuga ibya daso n'indege babuze ariko akangurira Jonathan iyo abantu bemere kubana tuvugisha ukuri iyo abantu bemeye kubana nk'umugore n'umugabo ntitukabane mu byiza ngo mu bibi tugire gute nibyo koko niba nta kintu ufite muri iyo wallet yawe nanjye nta kintu nazanye mu rugo harimo kutarebana neza ariko twibuke kutwemeranyije kubana sibyo kugira ngo twubake uwo muryango mu gihe nta kintu wabonye ntago bigicibwa ntago uri bube samabwa ntago uri buhinduke umuntu udafite agaciro ahubwo mu gihe nta kintu ufite kuki tutemera ngo tuganire ngo turebe tuza kuza kuvana ndavugira ku mugore no ku mugabo ntago nemere gutuka umugabo utabonye ihaho ry'uwo munsi ngo yabaye imbwa kuko hari undi mugabo urifite sibyo reka nemere ko uwo munsi ntacyo twabonye ariko ubundi Jonathan abantu kera ko bizeraga byagiye hehe mbo ibyo urabivuga wenda kuri mikoro oya ariko ntashye nta kintu mfite ejo nonge ntashye nta kintu mfite mbere byari byoroshye duturanye n'abantu aho ngaba basore batetse inyama ngiye nagiye kwerera nagiye gushakisha nahebuye babasore babonye wenda inzara yakuriye barakugaburiye maze kurya wahaze umeze neza yego ngo niza gutana nta kintu mfite we ntagiye urakubwira kuko n'ubundi wariye wahaze nimba wariye wahaze rero ubwo icyo gihe ntabwo uri buze kugana n'umuntu ushonje wuhaze ariko uwo muntu yatandukanye nyine yatandukiriye igihango buriya se uzi umuco twavuze tugarukaho umuco ni ikintu gikomeye cyane kuvuga ngo hambere bose ndi wakera ariko aribyo nabonye byinshi none nibyo ntabonye narasomye ngasobanuza yego hambere umuntu aba gatuye ahangaha yakora ubukwe imiryango baturanye ikaza kuzana wenda nk'ibiseke birimo ibishyimbo ibiseke birimo imyumbati iko umuntu ashobojwe uko nyine abantu bagatangira rwa rugo bafite ibyo batangiriraho ibyo biryo byaturutse mu baturanye yego kera umuntu yararwaraga abantu bakagira ibyo kumugemura muri karitsiye baturanye bivuga ngo runaka ntimwirwe mujyeyo twebwe turajyayo uyu munsi yego mwebwe ntimujyeyo tuzajyayo uyu munsi hari aho ukibibona ntawe ukibibona bivuga iki umuco ugenda ucika nonese ndaza kuvuga ngo wenda ntuye mu budurira ku gisozi ariko buriya abantu benshi bashobora kuba banze ariko njyewe abunzi ni bake abantu bashobora kuba banze uko bamona kuri televiziyo natama ngo dore wa mugabo ukora kuri televiziyo ariko abunzi ni bake kuko nawe mpanutse haruguru y'umurenge wa gisozi ndi kwitemera umuntu hamwe ngo ubite umusaza ngo Jonathan umusaza ari mu modokari ukumva ni bishyashya kuri wowe none suri inde njya nkubona kuri televiziyo urumva yari ndarambiye muri siporo ngo ati ndi umufana wa hano kuri mirongo mbona n'ubwa mbere mubonye njya nkubona kuri televiziyo urumva rero kuba umuntu akubona ugenda uturanye n'abantu wenda ibihumbi bibiri uzimwe abantu 200 cyangwa uzimwe abantu 100 nabyo ubwabyo ni ikibazo umuturage ucika ejo hano haraza gupanga umuntu impamvu abantu bakundanaga kera baturanaga baziranye harani kwa Jeff harani kwa Hussein nyine imiryango yabo yabaga ariho abana bo kwa Hussein baziranye nabo kwa Umidi uko baraturanye abana bo kwa Umidi baziranye nabo kwa Hussein baraturanye abana bo kwa Yonatani baziranye nabo kwa Jeff uko baraturanye yego barakiniraga kuko baranaziranye ariko ubu ngubu umuntu araza kuvuga ati ngiwe hari umuntu w'iwacu yigize arongora agiye gutuma nabivuga kuko buriya umunyamakuru yicaye kuri mikoro ari igihe ibitekerezo biza
arongora umuntu wacitse ku icumu hari muri za 97 98 gutyo uko narimburimo ntabwo ari nkuru mbarerana aragenda atira umusaza wacitse ku icumu ko wagiye kurongorana umucika cumu ariko ugiye kurongora si umucika cumu uvuga ati nibazamu mukobwa wabo kuko amateka ashobora gutuma atamu mukobwa wabo aragenda ahimba ikinyoma avuga ko isari uwo nguwo uko yacitse ku icumu bararongorana jeterana ari impare twari abantu batatu tubiziranyeho ubukwe ariko bwari bwiza ari hoteli hirya iriya Nyandungu hirya iriya hari hoteli nziza cyane itwaga Nyandungu ubukwe burarangiye baragiye bararongorana barabyara bajyana abana mu ishuri umugore aza kumenya ko umugabo atacitse ku icumu afite na nyina ariko nyina we yagaragara nk'umuntu wacitse ku icumu ubwo atira umugabo usa n'uwacitse ku icumu urumva ariko urumva icyo gihe umuryango ujyamo icyizere cyose ujyamo icyizere gike kukubwira uko ndi n'umuri wa umva umudamu ushatse gutakarije icyizere mumaranye na wa muryango utakarije icyizere na wa muryango umurya umudamu avukamo nawe ugutakarije icyizere kuko nuzahugarura icyizere bati umuntu wahishe ubwoko bwe yavugisha ukuri hambiye bikanga byamara kwanga kamenya yuko bitakuri urumva iryo naryo nitangira ryirimbuka ry'umuryango nima ntanye kujya gusaba oya aho ngaho bitize n'amakimbirane akomeye nima ntanye kujya gusaba kwa Latifa ntangiye kwigira umuislamu ntari we nkajya ahantu naho gati ngiye burya nacitse ku icumu ntaracitse ku icumu amakimbirane urugo watangiye gukira amakimbirane nuko ingo zo mu Rwanda rero nyinshi nuko zatangiranye amakimbirane izindi zongera gutangira amakimbirane gute tujye dukomeza iyo dukomeye n'ingasire noneho haje abantu bamwe bita abasupi abandi ngo biyita ngo sinze abake abasope bashatse kuvuga hari abantu bitaga ngo abasope n'abandi bitaga ba muri za 99 kangahe abandi bakitwa ibipingamizi abandi bakita ibi nubwo umuryango watangiye gucikamo ibice kubera ko ba bantu batangiye kubonekamo ibice none nubwo turaza kugora minisiteri y'ubumwe bw'abanyarwanda turaza kwigara ariko byacikiye hirya hari byamaze gucika bifite n'ingaruka kuri sosiyete nyarwanda urumva nubwo umuryango wagiye ubamwe ibice none ahangwa twe twavuye i Burundi none hari imirimo twigeze dukora inkuru hano haruguru ari yari ntuzi ari hari ikoraho abantu bamwe gusa haruguru hafi rwose kuri kaburimbo bari wambwiye kajya kanyweramo bamwe gusa kuri kaburimbo hano hari ntuzi yakoragamo abantu baturutse ahantu hamwe none ukareba iryo narwo ubwaryo ni ikibazo gikomeye nimba abantu bashobora gukora akabari bakavuga ngo akabari bagomba kumwirwamo abantu b'abatutsi kandi kari gahari koko ku gisozi ndetse kandi wagashamburiye bagatungira utujyati bari abantu barakira ibibazo bikomeye ariko iyo watangiye gukira uvuga umuryango watangiye gucika mu bice ko ndi umuntu nawe uri umuntu kuki ushaka kunyegeza hirya noneho kuki se ndaza kugira ipfunwe nima ntarisha abantu byo kuza kubwira Latifa nubwo wacitse ku icumu ngiye sinacitse ku icumu twibanire kakubwiza ukuri papa ntafunze mama ntafunze bitwaye iki hano muri za 99 kangahe hari hano ku muhima hano uyu muhima twicaye uyu muhima twicaye umuhungu yateye umukobwa inda atira umukobwa inda w'umucika cumi iwaba ati ntugapfe ntugakire bara ni amashitani yego umukobwa icyo yakoze ni iki umuhungu yarahunze umuhungu amaze guhunga umukobwa aramusanga ubu baratunze baratunganiwe urumva ni ukuvuga ngo umuryango watangiye gucikamo ibice ejo muri turi kuganira n'umuganga na wa mwigishamana yambwiye uburyo cy'amadini nayo yacimwe abantu ibice mu myumvire uburyo amadini yacimwe abantu ibice uvuga ngo ngiye n'umudivantisite wowe uri umusilamu yego ese mfite kuza iwanyu bakampa umugeni banza winjira idini urumva ni ibice byatangiye gucikamo noneho nanjye niza kurungura umuyisilamu ntabwo azaza mu badivantisi ngo asengeremo azajya gusenga iwabo mu basilamu nanjye gusenga mu badivantisite uwo ni umuryango umuryango watangiye gucika mu bice mwebwe abo bana muri buze kuza kubyara araza kuba mwabana b'abasilamu bakurikira nyina abe mwabana b'adivantiste bakurikira ise akaba ni gese avuga ati abana banjye bose bagomba kuba b'adivantiste rero akaba ari gihe ari umupapa rero ufite igitsure eh avuga ati bose ariko bagiye nyine kubera igitsure cy'umubyeyi nibihitiyemo urumva rero uko ducika mu bice niko n'umuryango ugenda ucika mu bice yes uko umuryango ugenda ucika mu bice niko nabo tubyara bagenda batuvaho bacika mu bice nuvuga ngo umuco iyo wacitse ubico
none niba ingi twirwa twivugisha nga ari umuntu usobora gukurikira BTN arubwiza tubwira ati nge narahindutse naretse inzoga kubera ibiganiro byanyu hano waretse wenda uburaya kubera ibiganiro byacu hari udukunda kubera ko twicaranye gutya Latifa akabakunda Latifa akabakunda Jonathan uvuga ngo hakari ukunda Jonathan akari ukunda Latifa uvuga ngo umuryango ubundi kwagombye kumera nyinagombye kuba umugore n'umugabo hano harimo abana wenda babiri uhuri umugore inga fata kana kamwe nawe ugafata kandi kana kamwe n'umuryango nkunda kubona abayehova babikora abahamya abayehova umwe akaba afite akana kamwe hari undi akaba afite akana kamwe bari gusangira ngo n'umuryango hari umumotari wigiza ntwara njyanye mu gikinga mbwira uburyo ki papa we ngo yabyukaga akajya mu matungo yava mu matungo agasanga umubyeyi we w'umumama yagiye mu kandi kazi papa wabo akaza agafagiye agakubura mu nzu yamara gukubura mu nzu kubera gutinya ko araza kuyora bya bindi yakubuye abantu bamureba akabwira umwana ati biyore numara kubiyora ibyo nibijugunye hirya hariya papa akagenda akiryamira ati nanjye ibyo bintu byangiyemo iyo mbonye ni umumotari ati iyo mbonye mu rugo hari umwanda umunsi ntabwo nkora ndabanza nkareba nkavundura bya bintu biri mu nzu byose kahabwira ati mushake umuntu ubifura ngatunganya mu nzu kumva mu nzu hahumuye neza ati nuko nabyigiye kuri nde kuri papa none se uyu mwana uri mu muhanda warari mu muhanda uyu mugore utabana n'umugabo we uyu mugabo utabana n'umugore we wa mwana araza kwigira iyo mico myiza kuri nde araza kwigira ku bantu mu muhanda niyo rero niyo mpamvu rero minister avuga ati turacyafite inzira ndende bisubizana cya kibazo cyawe kumwambazaga umbwira uti urabona azabishobora nk'umuntu umwe ku giti cye nago we yabishyira ku murongo ariko twese dushyize hamwe ntabwo rati ntabwo dushobora gushyira hamwe ngo bishoboke kuko wenda dushobora kugira abantu benshi bashyira hamwe ariko nanjye ntabwo mvuze ngo bya bijana ku ijana kereka tugeze hari icyahinduka ariko nimba tugifite umuntu ushobora gutekereza buriya njye buriya sinzi ukuntu nteye ngira ubwoba namaze gukosa ariko ntarakosa ngo umuntu ambwire ngo heye ntabwo banyangira kubwira ikintu mbona cyagirira abanyarwanda akamaro ntabwo banyangira wina ni nasitara leta izambabari ari ibintu ureba wamara kubireba ukibaza aho turi kujya nuvuga ngo iyo uri mukuru burya hari ibintu utekereza kuko ubufite comparison ibyo uri gukompara nabyo byahashize iyo njye naraye mbonye umuntu uri gutekera mu kibanza ku gisozi bamusenyeyemo njye nkibaza ibintu byinshi umuntu wamusenyeye azi ko uyu muturage ari aha niyo ntambwira ko afite n'umugore n'abana batandatu nabo bari gutarama gutyo se umuntu wasenyeye umuturage azi ko uyu muturage ari aha ese abo bana byara bari mu muhanda bari kurirwa mu muhanda ni ukuvuga ngo ni cya kibazo uri kwibaza ndi kubaza minisitiri azagishobora ntazagishobora kubera iki hari umuntu uzana amategeko yo gusenyera abaturage sinzi haturuka uwo muntu noneho hatabayeho purani yo kuvuga ngo aba baturage nubwo tubasenyeye bazatura urumva nubwo abantu batinya kubivuga hehe ariko burya si ukubaka igihugu uvuga ngo biba byiza iyo uteje ikibazo ariko ugashaka n'igisubizo uteje ikibazo ariko ntushatse igisubizo cyacyo uvuga rero ngo iyo dufite abanyamakuru baruma bahuha bararuma bahuha baratinya gupfa se n'ubundi ni umuntu utazapfa ari ubikora azapfa ari nawe ubikorerwa uzapfa ahubwo se wasize isi neza ugasigira abantu umurongo ngenderwaho mwiza usenya abaturage maze gusenyera abaturage ngiye nkunda guhura niyo kezi mbuye n'umuntu uri mu kibanza kiwe n'ejo barambaza agatese ko wahuruje uyu muntu bakaba baramujyanye n'ubundi baramupirikanye wungutse iki ariko njye si iyo gahunda nari mfite yuko baza kwirukana umuntu nari mfite gahunda yuko mvugira umuntu bakaza bakamushakira inzu akagira aho haba noneho dore ikibazo tugira cy'umuryango cy'isenyuka ry'umuryango unagira iminota yanjye cy'isenyuka ry'umuryango nuko Jonathan adashobora kuvuga ukuri ntabwo nkaza kugira ubwoba ngo yiyingwe baraza kumpirikana niba mpirikana bazampirikane urumva ariko girira ni ukuvuga ngo buriya amahano yabaye mu Rwanda ari igihe nshaka kurira hari igihe bigize bahimba abantu ngo babita abacyariye abangaba abarinzi b'igihango yego iyo bahembye abarinzi b'igihango wowe warabaye ikigwari umva umeze gute nta soni bigutera
ni uvuga ngo iyo babashije Jeff akamubwira ati wowe uri ndashyikirwa warukuye abantu benshi bagize gute wumva iki none se iyo ubonye umuturage bari kumusenyera ngi mpagara n'amaguru yanjye biriko perezida wa Repubulika atazi ibintu bikorerwa abaturage ku izina ry'Imana mu ijuru ntabwo abizi ko abaturage basenyerwa bamara gusenyerwa bakabangaza ku izina ry'Imana mu ijuru narahera katabizi reka ducupikira ahangaha kugira ngo dutumike ibyo rero byose nibyo nakubwira ngo utari watumika bisenya umuryango wa muntu uramusenya maze kumusenyera aragiye afite abana babana bagiye kwa mayibo mu muhanda harije umuco barawukura hehe nta hantu bari buvane kubera yuko nuwako bahaye nawe ntago aremara ari hese nabo kandi bisanze aho hantu urumva rero zanzego zacu zigenda zisenyana ministeri y'umuryango irimo iravuga ibi ariko arundi muntu uri hirya aho ngaho nimba ari Minaroke nimba ari umujyi wa Kigali urimo urasenyera abaturage wamara gusenyera abaturage abaturage ntibabona aho bajya kuba ba baturage bakajya mu muhanda n'abana babo babijyanye bakajya mu muhanda harije umuryango uraza gutekana bigenze gute dutumike twigende ntago biri buze kuza gukunda dutumike rero abadutumye hanyuma tugaruke mu kanya ikiganiro ni BTN Morning Live hanyuma twebwe mu kanya turagaruka ndaje mvunyisha udasumbwa numva hana herereye ngira ngo dukomezanye nawe Jeff Muzungu niyo nzima dutumike twe tugaruke mu kanya Waruzi yuko kimwe cya gatatu cy'ubuzima bwawe kimara uryamye nikubwiye mpamvu uruganda rwa mbere muzigenga rwubatse mu cyanya cyahariwe ingandi masoro rwa Matera Dodoma rubakorera matera zitandukanye zabe zirimo rasoro ibitanda imisego n'ibindi byinshi ni nazo matera za mbere zahawe ikirango cy'ubuziranenge na Rwanda Standards Board waruzi yuko Matera Dodoma imaze imyaka irenga 25 ikora matera zuzuje ubuziranenge muri Afurika y'Iburasirazuba no hagati bikaba ari nayo mpamvu yatoranyijwe mu bigo bitanu byahize ibindi muri Made in Rwanda 2019 shishoza urebe ku muguno wayo niba handitseho KFL Magodoro Dodoma Cher parents, dear parents, nyuma yo kumenya ko umurage nyawo kuye umwana wawe ari uburezi. Destiny International School yiyemeje kugushyiraho ishuri ryujuje ibisabwa byose haba mu Rwanda ndetse no ku rwego mpuzamahanga. Aho muri Destiny International School batanga uburezi mu ishuri ry'incuke, pre-nursery na nursery. Aha hose mu rurimi rw'Igifaransa ndetse no mu ishuri ribanza primary school bagatanga amasomo mu rurimi rw'Igifaransa n'Icyongereza. Muri Destiny International School bigisha muri sisiteme mpuzamahanga y'uburezi y'Abongereza izwi nka Cambridge na sisiteme y'uburezi y'Ubufaransa. N'ububirigi aho umwana uharangije ashobora no gukomereza amashuri ye mu mahanga nta bindi byangombwa asabwe muri iri shuri uretse gutanga uburezi bufite ireme kuko rifite abarimu mpuzamahanga bafite uburambe muri aka kazi banigisha umwana wawe mudasobwa yisanzuye kuko bafite computer room yagutse n'ibikoresho bihagije aha kandi bagira icyumba abana bato bashobora gufatiramo ikiruhuko bitabaye ngombwa ko bataha iwabo mu rugo kuko banagaburirwa kabiri ku munsi bafite na sale nini abana bashobora kwidagaduriramo mu gihe bategereje gusubira mu masomo yabo Destiny International School iherereye ku muhanda uri munsi ya Rujeza kuri Sopetrade ujya mu Kiyovu na Rwandex uva peyaje ni iruhande neza rwa station ya Engine ku bindi bisobanuro wanabahamagara kuri 078 69 32 45. A better home starts with Sayona. Your home appliance at one place. Sayuna, your dreams made real. Ahubwo rero
Iyo umunsi wawe wagenze neza, igenera igihembo cy'agahebuzo gasembuye B1 Gin. Wayinywa ukwayo hamwe n'indimu cyangwa muri cocktail. B1 Gin igutera akanyamuneza kazira inkurikizi. Hehe na hangover. Isanga hacururizwa ibinyobwa bisembuye mu Rwanda hose no ku ruganda ruzitunganya Roots Investment Group ku Gisozi. Sanga ibindi bisobanuro ku rubuga www.rootsinvestmentgroup.rw no ku mbuga nkoranyambaga zacu. Icyitonderwa, inzoga zirabujijwe ku bari munsi y'imyaka 18, abatwara ibinyabiziga n'abagore batwite. Borozi b'amatungo magufi Superfresh yabazaniye ibiryo by'amatungo bikorwa na rwa ruganda kimenya bose bwo ku mugabane w'Uburayi Intraco Feeds. Kuri inshuro aborozi b'ingurube nimwe mwashyizwe igorora, kuko Superfresh yabazaniye ikirungo gishya uvanga n'ibiryo by'ingurube zikagira intungamubiri zuzuye, zigakura neza, bikanongera ubwiza n'ireme by'inyama zazo. Niba uri umworozi w'ingurube, guhera uyu munsi mu biryo by'ingurube zawe ntihakaburemo Intraco Feeds, kuko ubu irakugeraho mu gihugu hose mu dufuka tw'ibiro 10, ibiro 20 n'ibiro 50. Gukoresha Intraco Feeds ni ugusezera ubukene, kuko ingurube yagaburiwe ibiryo birimo Intraco Feeds iba yujuje ibisabwa n'abaguzi ku isoko. Hamagara izi nimero urebe kuri televiziyo yawe tubikugezeho byihuse, nawe ujye mu mubare w'abandi borozi b'ingurube bamaze kumenya ibyiza bya Intraco Feeds. Ushobora no kurangura ibiryo bya Intraco Feeds i Nyabugogo hafi y'ahitwa Kundagara. Intrawati Intrakofiti kabisa. Ako kera ngo bageraga ngari ya matungo ngo niyo makuru numvise ariko sinari nari narunguye umusiramu kazi mbona ntabivamo. Nziko ni wonyi ngakundi inkwavu. Nziko ni wonyi bitari byemewe Jonathan. Ngakundi inkwavu. Ni wanyu ni byo ari byewe. Arantu dutumika kazi cyangwa duhite duhamagara umuntu muri Zaire. Nyobora. Nyobora. Ego kunyura muri Erayo. Twatumye muri Erayo. Erayo. Uyu mubretoze. Ngo eserative wanze kunyitaba ureba tablet gusa nashakaga ngo kuganira Jonathan kuri iyo ngingo none irangiye. Sawura koze ntacyo aza gutanga igitekerezo na kibazo nanze kukwitaba aza gutanga igitekerezo na kibazo message weshyiramo hari ukuntu umva naga guca mu ijambo umuntu urimo kuvuga kuvuga umutware oya niba murebe n'ikintu umufasha intoki zanjye nta kugira umusazi si abantu bica CV y'abandi bicaye kuri iyo bameze neza. Hari ubukwe mwabonye mwabantu mwe bose ubukwe ni mwabantu tujye kubibwira ugatubwira rubanda none uzanwa nimugoroba ngiye ndi gishuba ziko ariko di yego ye nanze ndi kubaka sura abana kujyana mu gicuku ushobora kunwa kuva rero niba rero utarantwara ku manywa abantu bariba igicuku ubwo rero komeza ukorere mu mutaka wa nimugoro ntacyo ubwo nyine nzakomeza nkore ndasanga ni wowe. Aya mwe dutumikire nde Erayo Star. Erayo rero Star badutumitse badutumye kugira ngo tuze kugenda tubabwira byinshi burya iyo ubona uyu muzingo w'impapuro angana abantu badutumye magaze Erayo rero bayabazaniye pampa nziza cyane pampa za Erayo Star babyeyi muziki ibyishimo by'umwana kuryama neza amanywa nijoro bituruka ku bwiza bwa pampa bayambaye mwari mubizi. Niyo mpamvu rero Erayo Star pampa yabazaniye pampa zoroshye zikozwe muri koto 100%. Yego. Bituma idatwika umwana amayasha kandi ikaba ifite ubushobozi bwo kwakira amazi arenga litiro imwe umwana ayambaye. Ubwo ni za nkari nyine umwana aba yagizemo. Ntabwo ashobora kwiyanduza yambaye pampa rero ntinamubangamira. Mubabyeyi rero muhora mwibaza ku gihe cyo guhindura umwana pampa kuri ubu biroroshye, kuko iyi pampa ifite imirongo y'umuhondo yihindura umukara iyo yuzuye imenyesha umubyeyi ko umwana akeneye guhindurirwa. Ngo nta kubagayura umwana wirwa umubagayura. Tubafite rero na pampa z'abantu bakuru breast pad z'abagore n'abakobwa ni ndende kandi ntishyuri wayambaye. Ukeneye kurangura rero ubwo nuvuga indende kandi ashyuri wayambaye ubwo ni ya cotex hari imeze nk'isokoreki urambika amaguru ubwo rero ukeneye kurangura wabasanga muri downtown mu iduka rya S97 magazi yerayo ikene n'abacuruzi bayihagararira mu ntara zitandukanye no mu migi itandukanye. Uramutse rero umwe muri abo ngaba ashaka kwihagararira hamagara kuri 07 9 8 11 30 isome neza yone 07 9 8 11 30 cyangwa ugahamagara kuri 07 8 8 5 5 24 20 bahita bazikugezaho byihuse kabisa aho waba uri hose waba uri hose. Tubibutse ko imagazi yarayifite n'ibikinisho by'abana byinshi n'imyambaro y'abana myinshi kakana kawo kakambika
abantu baza gusura akavuga tariko burya nanjye ndu umusirimu kabisa ari ikintu mbaza akindi nkubaza wowe nta muntu tumikira none ahanga kugira ngo gite twanzika yewe ndatumika bukeye buracyari tumika bukeye kuko turacyari nubundi turakicanga turacyafite saha ndashaka guhamagara Rudasumbwa muhamagara Inosa mwumva icyarimo age ese ko ndibahumagaye ari muri Zaire nyinda guhamagaye wowe yewe ubuca niwe yahamagaye je no bunchaka hiki aya nakubwiye yuko ngiye ibintu byanjye nawe bigomba kurangira kuri televiziyo ni telefoni ye ni telefoni nabaye tibisfuri abantu bajyaga bitelefona kera kabisa ego barange umuntu wa telefone turi kumwe na Rudasumbwa arimubaza abaherereye ndimo ndamushaka si Rudasumbwa kumaze kumubwira ko ngiye kumuhamagara waramutse amakuru ra Jeff adushakira ifoto ye nibayifite kugira ngo tuze kumenya aherereye Karame Yego urazamura ijwi rero kugira ngo mbashe kukumva. Hakunda kuvanamo umwuka kandi ngukeneye. Araho umugabo ubikoroko. Undi mudarusumbwa wanjye nawe arahari. Ugira babiri se. Ariko gundi ko erega ntabwo ngibyiza arabibura wa muntu we. Rudasumbwa waramutse neza waramutse neza bwana Jonathan waramutse bwana munyamakuru ubu ngubu tuvuga n'ubuherereye hehe bwana mumenyesha makuru waramutse neza uherereye hehe ubu tuvugana ubu aho naho mperereye naho nagiye gushakira rezo yego ndi hafi ya antene nyine ntimuyimbaze sinzi izina ryayo nta n'akantu kanditseho se byibuze kuri antene bo urebye birasaba kurira urwego kugira ngo usome inyuguti ziriyo na bwa burebure bwawe ntari bushidikanyeho igumira aho ngaho wibereye yego aho rero uherereye kuri iyo antene amakuru ahari nayahe ikirere kimeze gute ndabizi uri kubona abantu bacicikana bimeze bite ya abantu baracicikana mbo ni ukuvuga ngo uhereye mu makuru y'ejo bundi na y'ejo mbo mu isi cyangwa mu gihugu kigaruriwe na M23 kuko hari igihugu kiri mu kindi yego gifite perezida gifite na chef d'etat major ni igihugu kiri mu kindi noneho igihugu kirimo cya M23 rero gihana umupaka n'igihugu cya Tshisekedi ngaho aho rero aho isoko ribera abakuvuye mu gihugu cya M23 baremye bakazana ibintu biri bugurugwe n'abavuye mu gihugu cya Tshisekedi ubwo ni abaturutse za Goma bari buze guhanira abavuye za Rucuru yego abavuye za Matuku yego ubwo rero mu gihugu cya M23 aho bari bakomeje mobilisation Muramba bari rirasa n'iryageze n'iryavuye n'ikibazo ngo waraye ugenda niyo makuru nari mfite harimo ikintu kivumbi na mize ryinshi ni amakaraza hanyuma rero muri icyo aho ngaho ahantu mu Rwanda andi aho bita Kirumba harimo uwitwa Kapasu Kamara Kapasu Elize akaba ari honorable député national député provincial yego ubu rero akaba yari arimo kwigisha abantu b'abaturage cyane cyane abamotari babakangurira kumenya abo bahetse bashobora gufata bakikorera kabutindi bibwira ko batwaye abagenzi basanzwe nko kumenya rero umuntu niba Jonathan yambaye ibikoti menye ibikoti ngo birimo iki ibintu bijyanye n'icyitwa umutekano azajya abanza akaguwe amenye ngo umuntu atwaye nta kindi kintu nawe ahetse yego noneho kandi buriya n'umugenzi nawe agomba kumenya umumotari niba atari buze kumushimuta
kuko nawe ashobora kuba ari muri zo muri abo bantu bo ari muri babandi akagukubita kuri moto akagutwara akakurenza iyo ugiye yego so niyo magambo yari ari kuvugirwa muri iyo campaign yego bo hanyuma ubwo ndi kubivuga mu kinyarwanda ariko yavugaga mu giswahili yego ngira ngo muri tekiniki bafite iyo video bo noneho nuza abitwa abamotari nabo yego barongera babakangurira n'abaturage muri rusange barababwira bati rero mwakunda M23 cyangwa mwayanga hari abantu ngo bategereje bibwira ko batekereza ko M23 ngo izasubira inyuma arababwira ati uretse no kubeshya muzarwarira imitima yose ishire tubashyingure kamayinga kuko M23 ngiyenda gusubira inyuma uwo rero ni muri babandi babana ndi bari Kanyabayonga yego batuye Kanyabayonga mbese kiriya gice cya Grano niyo message yari irimo kuvugwa aho ngaho ni ubutumwa burakirwa babaza ibibazo barabisubiza nuko ubwo icyo bari barimo ni umutekano waguye no kubabuha icyizere babikunde cyangwa babyange ubyanga ntafite icyo abikoraho kuko hari amaterime ya gisirikare avuga ngo icyo udashoboye guhindura uzajye wiga kubana nacyo kandi ucyakire icyo udashoboye guhindura uzige kubana nacyo ubwo rero ababikunda barabwiwe cyangwa se bashobora kubibwira abandi bakabibamo ari ugutinya kugira ngo bikomereze ubuzima aha kuri ubu ngubu noneho M23 yo ihugiye kuki wala ubwo rero ikihugiyeho kimwe ni icyo ngicyo ni ukwigisha abaturage bayo kuko iyo batari mu mirwano barayitegura kwitegura umurwano ni ukuvuga ngo ni ukuba ufite igisirikare ukamenya no kongera intwaro no kumenya amakuru y'umwanzi n'intwaro afite no kumenya ko ejo n'ejo bundi bashobora kugutungura mu gihe umuntu yanze ibiganiro nta kindi kiba cyitezwe uretse kwitegura imirwano nta kindi bahugiyeho kumenyesha abaturage babo uko bitwara kugira ngo bige gucuruza igisirikare bagiharire abagishoboye bakibarekere batazagira uwo bafata n'intwaro urebye ni inama zirimo ningira amahirwe ejo yego ejo nshobora kuzaba cyangwa se ku wa kane mbaye ntaragaruka nzaba mfite cyangwa niyo nagaruka tugomba kuzaba dufite umuvugizi iki kibazo akakinonosora neza akakimena umutwe kuko njye sindi umuvugizi yego utara amakuru uri umunyamakuru usanzwe oya njye wese sindi umunyamakuru ndayatangaza ariko kuyakora mu banyamakuru bitwa abaturage abanyamakuru ni abaturage wowe ugatangaza amakuru abanyamakuru baba baguhaye yego hanyuma hari iki ngiki nanone cy'uko ngo igoma aba bayobozi batangarije abaturage ko bahiga umwanzi ukora na M23 kuri ubu ngubu ngo batangiye gusahura barimo barasahura iki bari gusahura he wala bo muri goma rero ba nyine nk'ibyo ngibyo M23 yabwiraga abaturage bayo nabo babwiye kubwira abaturage birajya gusa na cya kiganiro twakoze cyo kuvuga ngo bahiga umwanzi bafatanyije hanyuma hatazagira umuntu ucumbikira uwo atazi cyangwa agacumbikira M23 ntamutange uwo bashobora gufatana rero ko yacumbikiye umuntu cyangwa bikamenyekana ko mbese nka Jonathan avugana na M23 agomba kubizira agomba gufungwa cyangwa bakanamwica hanyuma rero iryo tangazo rikimara gutangwa hariya bahita bamuhindura ibyaha bagiye ku iduka
ry'umuma mumwe n'abandi barapakira kuvuga ngo bagufungana ni mbese bajye kugufunga ibyawe babimase barabanza bakavanamo ibyawe ubundi bakakujyana ubundi bakakujyana amaye nka ngo rero amaduka abavuga ururimi rw'ikinyarwanda muri Goma ubu ngubu barasa n'abafite ibibazo nari nagerageje guhamagara bamwe bari batuye i Goma sinababonye ku murongo wa telefone ariko hari uwitwa Mama Jojo ni umucuruzi umwe avuga ururimi rw'ikinyarwanda mbo niwe nihutiye kubaza ariko sinamubona ku murongo wa telefone mpamagara umugabo we sinamubona ku murongo wa telefone so numvaga bisa naho ari ikibazo kuko abavandimwe benshi bavuga ururimi rw'ikinyarwanda muri Goma ni benshi ni benshi rwose Rudasumbwa ndimo ndabona amashusho hariya y'abantu bambaye imyenda imeze nk'iy'abacuruzi bacuruza amayinite ku muhanda bariya ni abaki n'abasirikari ni abaki aho ngaho urabona utuntu tumeze nk'utwa Airtel yego MTN aho ngaho ni abantu b'abasirikari baba batembera n'abasivile murabona na bya bindi bita muri Kongo babyita ibicukudu ibicukudu ndabibona hanyuma mu Rwanda ngira ngo babyita ibitogotogo ibyo rero ni imari ikomeye cyane nibyo bapakiraho imizigo kuko kirapakira pe kirapakira cyane nibyo rero bira aho ngaho na kantu k'agasantre ni rompwe usa n'uwinjira muri Rucuru yego ndahareba niho mbonye muri Rucuru uba wibira utuwanje ubusanzwe ubuzima bw'abaturage muri rusange bumeze gute bikutwereka mu mujyi abantu bari mu kazi baragenda urebeye inyuma cyangwa urebye video ubona nta gikuba cyacitse aho ngaho sinzi niba muri kureba video ya yo muri Goma ho na abapolisi bari gupakira ibintu by'abaturage niyo tureba yego niyo buriya barimo barasahura aho ngaho ni muri Goma ni mu mujyi yego ibyo mwarimu mbajije rero byo mu buzima bwa M23 noneho ubu ni ukuvuga ngo umuturage nk'uko bisanzwe uyu muturage afite umutekano abyuka ajya guhinga abyuka ajya gucuruza abyuka ajya kurangura abyuka ajya kuvura abyuka ajya kuri radiyo cyangwa televiziyo iyo bihari ubuzima aba ari bwa bundi nk'uko mu buzi nyine naho muri Goma ho rero urabona ko ari akaga gakomeye ni ibibazo biteye ubwoba aho ngaho muri Goma urumva iyo umupolisi yaje gupakira ibintu by'umuturage akaza gupakira ibintu by'umuturage imodoka yateye amatako haba hari ikibazo gikomeye cy'umutekano hari izindi video mperutse kubona niba atari mu cyumweru gishize nko kuwa gatanu bari kwirukanka mu muhanda bafite ibikamyo byinshi birimo n'abantu harimo n'ibiribwa biriya byavaga he bijya he nkeka ko iyi video nawe wayibonye hari ukuntu tubona video ariko idafite ubusobanuro ukabona bafite ibimodoka binini nka fuso rwose idasakaye irimo imifuka myinshi iri kugenda abantu bari hejuru bavuza induru bo ku muhanda bavuza induru byavaga he bijya he biriya bintu kuba bavuga ko n'undi ari ibyo n'ubundi ngo bamwe barimo kugenda basahura mu baturage bo ni ukuvuga ngo iyo habaye akavuye nk'ubu ngubu muri Goma niba bamaze gutanga iryo tangazo ubu ngubu baraza guhimbirana ibyaha harapfa benshi yego kandi nyine baza baje gutahura bikarangira ngo bamwe birwanyeho hagapfa baje hagapfa n'abo basanze yes ubu mu makaritsiye haraza kuba hari za mayiti ibyo bimodoka rero ubona bimwe biba biri guhunga ibindi bihunganye iby'abandi bapakiye ni ukuvuga ngo aho ngaho muri Goma hari akaga nyine gakomeye ni abaturage bari gutabaza kuko hari indi video nzabereka ku wa kane y'umuturage uri gushishikariza bene wabo
ko bajya mu gihugu cyafashwe na M23 ko ikibazo kiri muri mbese Goma irenze irenze iby'Isodomu na Gomora. Hari abatinganyi se ku Isodomu na Gomora, hari abatinganyi Igoma, hari abatinganyi subiramo Igoma, hari abatinganyi ko ari bo bari bari Isodomu ni Gomora abagabo basambanya abandi bagabo, ariko hari n'andi makuba. Oya, ndi kuvuga ibyago, kuko iyo umuntu aramutse aje akagukura ku buriri bwawe yego akagutwarira umugore yempaye nka rero cyangwa agafata umugore n'umukobwa ise bamuziritse hariya na basaza be bakabasambanya babareba ni ya Sodoma na Gomora bitarabaye ni Sodoma ho. Ibyo bindi noneho byo birarenze. Ahandi bavuze ati rwose. Ibyo uko mbivuze niko biri muri Goma. Utinya Imana. Ibyo nibyo biri muri Goma. Umuntu akaza bakagufata bakagukura bakakuzirika, ubwo bakazirika umugabo na basaza n'abahungu barimo abakobwa na ba nyina bakabasambanya aho ngaho abandi baziritse hariya babiri. Uturamanago. Reba urugero, ukaza ugufata nka Latifa mugore wanjye ukamusambanya ni kureba. Ni trotire morale. Atufashe nka Latifa jo natakureba niyango ntiwamuva mu nzara. Kandi banziritse. Ayiwe. Kandi baba bamuziritse nyine. Yapfa na gahiri n'agahinda nka saruhara rwangomoko. Ariko ibararirabwiye. Uwo mugabo baba bafashe ipensi bari kumukura amenyo. Ni nzara. Karabagome. Ni nzara. Ngo vugiye amafaranga ari n'indi mitungo baba bafite ibyo byose biri gukorerwa muri Goma. Nabagome. Ayo datawe Rudasu, ibyo byose biri gukorerwa muri Goma. Uyu mupolisi wakabaye rero ari utabara, muramubona ni uri gupakira ibintu ari gusahura. Nibyo uri gusahura. Ngo ntebe ibyo bintu nari kubijyana he? Bifitanye icyaha na M23. Reka da, ni bimwe bavuga ngo ni rusahura mu nduru. Voilà, none se urumva uwo muntu ushobora kumuhamagara ngo wagize ikibazo akaza aje kugutabara koko? Mbere yo kugutabara aragusonga. Kwishakira ibintu. Voilà. Ni ibyo ngibyo rero byibereye muri Goma, nta gisirikare, nta gipolisi. Nta buzima. Rudasu, nta muturage twabona twavugana nawe aho ngaho herereye? Umuturage? Dushobora kubona ari kuri antenne aho ngaho herereye. Oya, nta muturage uri bubona ubu ngubu. Kuko njyewe ndaho nagiye gushakira rezo. Kandi ntabona ajyanye. Ntabona ajyanye? Ok. Ubwo nuza kubegera, uza kubaganiriza kugira ngo kuwa kane. Ariko kuko nari nzi ko uza iyi minara yo gukoreraho WhatsApp. Yaba twakoresheje WhatsApp call ntabwo mwajyaga kumbona, kuko niba bare urumva muri icyo gice cya M23 mantene n'ubundi bakoreraho nayo nayakungu ubwo araburutse. Noneho rero hari igihe babitripota neza rezo zikanga, bikaba ngombwa gukoresha audio. Iyo nkoresha WhatsApp call ntabwo mwajyaga kumbona. Urabeshya, ubutaha nzaguhamagara uzajya ku wundi munara, ngomba kukureba. Rudasu, reka numike gatoya hanyuma nze umbwira ibijyanye n'iyi gereza ya Makala, ubushobozi bwayo bwa kwakira abantu cyangwa se abafungwa icyatanu bwabaye 2015 gute. Abangaba basohotse nabonye batwara mu ngorofani, amaguru ari hejuru, amaboko ari hasi, byagenze bite? Aho niho ndibuze kuza ngaruka mu kanya, sibyo? Murakoze cyane. Reka nkorere amafaranga ndagaruka mu kanya. Mutuze muri erayo. Sawa. Yes, reka rero ntumikire abadutumye, uwo ariko wowe ntujye kure. Mu kanya ndagaruka nawe rero dasumbwa. Ibya gereza ya Makala mwarabyumvise. Abantu icyatanu babaye 15 gute, ese kubatunga n'ubuzima bwabo byapfiriye hehe? Kugira ubwo bavuze bati mwese musohoke mugende, hatagira umuntu guhanga. Dasumbwa araza kutubwira, ariko nanjye mfite amakuru kuko nabivuga kuri BBC. Thank you. Urakoze cyane. Reka rero dutumike nkora dutunyire kwa Erayo, hanyuma twe tugaruke mu kanya. Ikiganiro ni BTN Morning Live. Ntugatume matera yawe kubuza gusinzira neza. Ukuruhuka bijya no ku munsi wawe ugenda. Matera za Rwanda Foam zikoranye ubuhanga n'ubushishozi bigufasha kuruhuka
uruko ugiye kuryama. Duherwa n'igabanyizwa rya 5% kuri matera inzozi, executive na super executive amezi atatu yose. Si ibyo gusa, abacuruzi baranguye matera za Rwanda Fomu zifite agaciro ka miliyoni 5 kuzamura, bishyurirwa ubukode bw'inzu bakoreramo amezi abiri yose. Ku banyeshuri, matera za Rwanda Fomu nicyo gisubizo, kuko kuryama neza bibafasha kwiga neza. Ku bigo by'amashuri biguze matera, Rwanda Fomu nibagabanyiriza gusa, gira n'abatwaza. Ramba na Rwanda Fomu. Muri iki kinyejana turasabwa gukoresha imbaraga nyinshi amasaha 24 iminsi 7 kuri 7. Ese uri umusportifu, uri umumotari, ukora muri office, uri umunyonzi, ndetse n'akandi kazi kose ukora, kirazira gucika intege ku murimo. Kandi Greenwell Rwanda yamaze kutuzanira sana ginger ndetse na sana energy drink. Ubu ku mafaranga 500 gusa wabona sana energy drink cyangwa se sana ginger. Ibi si byo kunywa gusa, ahubwo ni ingabo zidusubiza imbaraga mu buzima. Soma kuri sana ginger ndetse na sana energy drink, kuko bigura amafaranga make cyane kandi urabisanga hose mu gihugu. Greenwell Rwanda kandi irabashishikariza kugura kenshi sana ginger ndetse na sana energy drink, kuko uko ubiguze birakwinjiza muri tombora iguha amahirwe yo gutsindira ibihembo byinshi bigiye bitandukanye, aho igihembo nyamukuru ari moto. Wifuza kurangura sana energy drink ndetse na sana ginger, hamagara nimero ubona kuri ekara yawe. Abana mumeze neza? Uyu munsi tugiye kubara rimwe, kabiri, gatatu, kane, gatanu. Ryoherwa n'uburyo bushya butanu bw'amavuta ya Movit Baby Jelly. Rinda uruhu rw'umwana wawe ururinda umwera ukoresheje aya mavuta atanu mashya ya Movit Baby Jelly. Ya Movit isanzwe yita ku ruhu rw'umwana wawe. Igikakarubamba kirinda uruhu rw'ikibondo cyawe, na koko bati tumi kibaju cyawe kimera neza. Mild scent atuma kamara y'ikakawe gatuza, ndetse na avocado yoroshya uruhu rw'ikibuju buju buju cyawe. Urayasanga mu maduka yose aho baranguza, ndetse na hahandi usanzwe ugurira amavuta y'abana bawe hakwegereye. Movit, all day confidence. Kuno umwana wanjye yishimye bi. Nagerageje amoko meza ya pampe zibiranga, ariko wamenye pampe yitwa New Elastar, ibintu byarahindutse. Pampe za Elastar ziroroshye, zikozwe muri koto y'umwimerere, zishobora gufata amazi arenga litiro imwe n'igice umwana atarayanduza, kandi ntizibabura mayasha. Zirinda uruhu rw'umwana, ndetse zikegeza ku rubukonje no gutoha, agahora n'itoto agasinziza neza amanywa nijoro. Ifite imirongo y'umuhondo yihinduranya umukara iyo yuzuye imenyesha umubyeyi ko umwana akeneye guhindurirwa. Hitamo umuti uzo no gusinzira neza ukoreshe pampers za Elastar. Tubafitiye kandi ibikoresho by'isuku byiza nka rangete, pampers z'abantu bakuru, cotex z'abagore n'abakobwa, hamwe na breast pad mu bwoko bwa Elastar. Byose ukaba wabisanga mu maduka na supermarket zikwegereye. Kurangura ni mu mujyi mu nyubako ya downtown Nyarugenge, iduka S97. Hamagara kuri 0788592940. Muri iyi mpeshyi sana inzu yawe ukoresheje ibikoresho byiza kandi ku biciro bitagira uko bisa, uvanye muri Lagruwak Trading Limited. Waba uri kubaka bushya cyangwa se gusana, humura turahari ku bwawe. Kuva kuri gypsum zihindura inyubako yawe nk'ijuru rito, amabodi y'ubwoko bwose, amakaro mu ngaro n'amabara y'amahitamo yawe meza byahebuje, ibifuni kushyira ku nzugi zawe maze zikaba nshya, kandi byose ku biciro byiza cyane, turabiguha muri Lagruwak Trading Limited. Kukugezaho ibintu byawe nako kanya ku gihe kandi buri gihe uko ubyifuje. Muri iyi mpeshyi hari promotion kuko ibiciro by'ibintu byose twabimanuye ku rwego bitigeze bigeraho na rimwe. Ngwino nawe ujye mu bari wabasobanukiye yuko muri Lagruwak Trading Limited ariho gusa wavana ibikoresho byiza by'ubwubatsi. Dusura uyu munsi uhabwe ibikenerwa byose mu kubaka inzu yawe mu mpeshyi, ubwiza bw'ibikoresho byiza gutya, igiciro kiri hasi gutya, ndetse na service nziza. Ibi ni byo gusa bigutegereje muri Lagruwak Trading Limited. Eh, koko rwose buryo bwiza bw'umugore ni imisatsi. Ngiyo rero Oxygen Salon, igisobanuro cy'ubwiza. Nitwe tuza ku isonga mu gusokoza modeli zose. Dukora derede z'ubwoko bwose, kudefiriza, gushyira vitamine mu musatsi, ndetse n'ibindi bigufasha gusigasira umusatsi wawe, ukabungabunga ubwiza bwawe. Ku bijyanye na manikire na pedikire, turayoboye. Dukora make-up z'ubwoko bwose kandi ku buryo bwa gihanga butamenyerewe mu Rwanda. Dusangiye mu nyubako ya downtown muri etage ya kabiri,
ku muryango wa F2 nimero 36. Ku bindi bisobanuro wahamagara kuri nimero ubona kuri ekara yawe. Oxygen Salon, igisobanuro cy'ubwiza. Yes, ikiganiro ni BTN Morning Live. Turi kumwe rero na Rwanda Forum, le paradis du matela. No kuvuga ngo ku bantu rero mutazi matela nyarwanda, matela nziza imaze imyaka 40 n'uyu numwe ikorerwa hano mu Rwanda. Ubwirusha umwaka umwe. Oya, turangana na Rwanda Forum. Ariko kera nkira umwana gano numva ngo Rwanda Forum kuri radio y'igihugu yubaye amamazaga bonyine. Ndina yo nyine rwari na hari. Yeye amamazaga yonyine cyane. Radio yiguzere hari yonyine n'ubunde indi radio. Yeye amamazaga yonyine. Radio yigari yonyine Rwanda Forum yari yonyine le paradis du matela. Kabisa. Ati Rwanda Forum reka nguvuga imyaka ibaye myinshi. Iyo kabisa urabona mugore n'umugabo aryamye ari bari gusinzira biyoroshe kuvurira nziza cyane ariko bari kuri matela nziza. Aya hano bari batari bagura Rwanda Forum bakaze kwigira batangira. Agatara kari ku kari ku ahora ko n'umugabo aryamye. Niko aragira ngo datari ari kuri atatu tubeze twarakaranyije. Ungareba hirya ndakareba hino ariko ka Rwanda Forum kaza turasimbagurika tugasimbagurika tugasimba ari umuhanzi yigeze arimba ngo yonkumi karira ikarira yemwe ikarira reka daturamenye gusa naje nkurikiye ibigo sibyo no kwa dad we nasize byeze yari bihari naje nkurikiye ibingo ibyamyere kuri Rwanda Forum hariya. Yes, ubuzima bugenda neza, umuryango ukishima, abantu nyine bagatunga bagatunganirwa. Rwanda Forum rero kuri ubu ngubu ibafatiye igabanyirizwa ku giciro cya matera y'inzuzi executive ndetse na super executive, aho rero bakuvaniraho 5%. Ababyeyi rero bamaze kujyana abana ku ishuri, ubu ngubu tumwe ndabwirikiza ku bigo by'amashuri, kuko kuri ubu mfite amahirwe kugera gute yo kugurira aba bana matera nziza za Rwanda Forum kugira ngo bige neza hanyuma banatsinde neza. Bibutse ko ba directeur na ba directrice b'ibigo by'amashuri ubu ngubu babagabanyirije ariko bakanabatwaza. Iyo uragura matera nyinshi bakanagutwaza. Ikindi kandi kuri we mucuruzi yifuza gukorana na Rwanda Forum ibanga nta rindi ni kugana Rwanda Forum, ubundi bakakwishyurira renti cyangwa se aho ukorera cyangwa se uzacuruza matera za Rwanda Forum amezi abiri ukwezi kwa gatatu akaba aribwo utangira kugera gute utangira kwishyura. Wowe rero umunyarwanda nawe munyamahanga uri mu Rwanda sura amaduka yose ya Rwanda Forum ahantu hose aherereye utandukane no kurara amajoro udasinziriye ahubwo urara uganira paka mu gitondo bitewe no kugize gute uryamye neza kandi wiseguye neza. Nguhubwiye no se ngira sheri kwa kundi uba ugiye gukererwa ira matera burushora kwitera ipasi nta kibazo. We baratubujije ariko ari izindi matera utera ipasi ikamanuka igahita yeguka ndimo kuyirambura ihita yeguka ikabanuka ariko Rwanda Forum buriya nubwo bitemeye kuba batera ipasi ugabanya umuriro ku ipasi nk'akantu kantu kanjye kukoroshye kagatambaro nirukanga ugabanya umuriro ku ipasi amara ugabanya umuriro ku ipasi hano ugashyiraho wenda hayo ntuza amashuka menshi cyangwa blanket cyangwa se akayisime noneho ugatereraho ariko hari izindi matera zitari Rwanda Forum utereraho akibeshya igati banduka yose igahita ukajya ubona nitegateka ariko Rwanda Forum iyo yarabiteganyije nubwo bitemeye gutereraho ariko nibura naba nayo wagerageza ubwino nguhaye wirukanka hanyuma rero hamaga kuri 0788 0360 ni 0788 0361. Uducisha hehe Jona? Ndaza kubacisha muri Movit Baby Jerry kuko yimaze kuryama neza buryo uranisiga nyine ukaza kuryama umeze neza cyane. Nimba ufite amavunane buryo amavuta nayo agenda agabanya amavunane uvuye muri siporo kwa kuri muri siporo yego ni maze kugenda ukumva imitsi yawe iri kugira ushakamo ujya hara mu iduka ushaka Movit Baby Jerry yego yerwa no buryo butanu bwa Movit Baby Jerry bugufasha kurinda uruhu rw'umwana wawe umwe ukoresheje aya mavuta atanu mashya ya Movit. Urabona ubyo yakuzunguruka ariya Movit isanzwe mumenyereye kandi mwese murayikunda indi muhondo yego yita ku ruhu rw'umwana wawe n'umutuku gikakarubamba cy'indwara umwana wawe ni cyatsi keruka koko bata tumuhuru umwana wawe rumera neza kandi agahumura neza urumva yego bahumura neza nk'amalayika agumura nk'amalayika ariko akamalayika papi yambwiye ngo utumalayika mita nkuvano rya zina tuzankorera iba hari avokado cyangwa se avoka ikaba yoroshya uruhu rw'umwana agahora afite itoto
ni cyatsi kibisi yego aya mavuta rero ya Movit Baby Jerry urayasanga ahantu hose hose na tanu urasanga ahantu hose usanga ugura amavuta maze numara kuyagura ugende wisige ubujye ati babantu kuko kuri BTN bajya babeshya ntago bajya babeshya uratanga ubuhamya kuko uzahita utanga ubuhamya ubujye ati ariko burya gukurikira BTN rega nimukajye mukurikira ibyo tuvuga gusa mujye mukurikira nabo twamaze ahangaha burya ushobora kujya mu isoko ukajya kugura ibintu by'ibicupuri kandi kuri BTN bamaze kurangira ahantu ushobora gukurikira byiza cyane arahantu njyana reka banze mpamagare wa mugabo nshuti mpamagare rudasumbwa nyongere numva amakuru ye ibyiri yagereza rero uri muri abinganiye yamakara amakuru ufite ngo nayahiye muri gereza ya makara barekuye abantu bafite imbaraga nkeya yego ariko ngiye uko nabisesenguye umusesenguzi ndarebye ari kugira ngo babone aho bafungira abandi bantu benshi kabisa namubonye rudasumbwa wanjye rudasu uvuye kunywa icyayi kumunara ariko ndashaka uze kuza kumva ako gafoto hagati yanjye nawe nze kukureba wambaye bote uri kumunara ariko nta gafoto yaguhaye karahari wambaye ingofero n'amataratara agafoto ndashaka kanjye nawe rudasubiye wewe nta gafoto yaguhaye karahari wambaye ingofero n'amataratara ariko ndashaka kanjye nawe katari aka televiziyo murakoze agafoto rwose urakemerewe agafoto kawe ngagendana mu gasakoshi kanjye nuko ye yego twerekeze rero muri gereza ya makara ubundi gereza ni gereza imeze gute iherereye hehe yakira imfungwa zimeze gute bimeze bite ubundi gereza bayita gereza nkuru nubwo nta gereza ntoya ako kantu aho rwose uvuze ndabyumva bo gereza rero iyo gereza ni gereza iri ku rwego rw'igihugu nk'uko uzi yimageragere yego kuko ntabwo umuntu wese ubonetse agomba kujya imageragere hari ibyaha ubundi ibyaha byitwa ibyaha by'inkorarugumo inkorarugomo ibyaha by'inkorarugumo inkorarugumo abantu babicanyi abantu b'ibyihebe abantu mbese babandi bitwa ba ruharwa barenze ihaniro bananiranye abo bananiranye abo bantu ubundi nibo bakabaye bari muri prison centrale ubwo iyi gereza ya makara ni prison centrale ni prison centrale noneho iyi prison centrale ya makara urabona Kongo ni ikora ku bihugu icyenda yego ni ukuvuga ngo umuntu niba akoze icyaha ari ku mupaka wa Angola baramwuriza mbese azisanga yageze muri prison centrale yego umuntu nakorera icyaha ubwo ni bya byaha noneho ibingibi byo kuvuga ngo bamuketse yego kuko Kongo yabaye mwabanzi benshi nta muturage ugishira undi iyo yakenye ahimba ibyaha mbese akigira maneko ku ngufu icyo gihe rero akagira uwo abeshyera akabeshyera nka Ratifa akabeshyera Rudasumbwa akabeshyera Jonathan bakabayora babakuye nko ku mupaka urabona nko ku mupaka wa Goma abantu batuye Goma indege ihagurutse igomba kugera Kinshasa n'amasaha abiri yego urumva n'indege ihagurutse igoma igiye Johannesburg nayo ni amasaha abiri n'utundi duke rero utekereza rero mu gihugu cyawe bwite mu gihugu cyawe bwite ugahaguruka ugiye muri capitale amasaha abiri urugendo ni rurerure urarwumva cyane noneho kuba wakoze nk'icyaha barangiza bakakujugunya muri prison centrale makala Kinshasa kugira ngo uvemo ufite uwo gucumbikira nta communication abiwanyu ntibazi ngo wagiye hehe bakarira mbese muri bariya wabonye bafungurwa hari abari bararize bazi ko bapfuye nyine baguye mu ntambara za Congo yego kumbi barafunze imyaka n'imyaka ubundi bafunzwe imyaka n'imyaka hariya hari video y'umudamu umwe yari kuvuga ngo umuntu yibye igitoki umuntu yatonganye na mugenzi we
jugujugu na makala ati biragaragara rero ko prizo ya makala igihe cyamubutu yari prizo nyine kumva umuntu wageze makala koko bavugaga ko ati uyu muntu niwe yageze makala cyangwa se apiye makala yabaga ari umuntu wananiranye rwose muri kariti warenze haniro ruharwa rero gereza aragiye rero iruzura iruzura kuko harimo takataka abagemurirwa abatagemurirwa abantu baragenda bahinduka inzingo barwara inda barapfa nuko kugeza ubwo rero mu minsi yashize byasaga n'abigaragambijeho gatoya mbere y'uko abangaba basohorwa barabarasa yego barabacucuma rwose muri gereza barabarasa pe ngira ngo iyo video nayo warayibonye yego uyu munsi rero ejo nibwo basohoye ziriya mfungwa z'indembe hari n'igihe ushobora no kubona uwawe ukamuyobera Rudasunda ndaza kukubaza ikibazo kimwe yego unyihanganire unyumve wenda aba bantu utubwiye ko bavanwa ku mipaka itandukanye y'ibihugu bitandukanye ku buryo bashobora kumuriza indege akagenda amasaha abiri kugira ngo bamugeze mu gereza y'amakara aho ngaho iyo bafunguwe iki gihugu cya Repubulika ya Congo hari uburyo cyorohereza abafungwa n'ubundi kongera kugera iwabo babohereza baborohereza uretse guhinduka umuhirimbiri wenda waho wo mu mujyi no gushakisha uko wabaho nta buryo bushyirwaho nyabwo busobanutse bwo kuvuga ngo baraza kugusubiza iwabo ariko bitewe n'uko Mutamba uyu ni ministre w'ubutabera ministre w'ubutabera we yari yavuze ngo abaturutse mbese abavuye mu maprovense yego abavuye mu maprovense batahe batubiri iwabo ariko muri video nari nayo iboherereje ni abantu basohotse biruka sibo barose bavamo ibyo bintu basa naho batabitegereje kuko nta modoka n'ubundi zari zihari nta ndege yari ihari nta hantu bavuze ngo barabakirira kuri hoteli ntabwo byigeze bisobanuka ngo batange amakuru bavuge ngo abavuye Bunia cyangwa se muri Ituri indege zabajyana mu gihe runaka kuko ni indege arega kuva muri province ujya Kinshasa ni indege yego bivuge rero bigaragare ko abantu bashobora kuza kongera gufatwa mu mikwabo n'ubundi ya Mvetrua bagira ngo ni intasi n'ubundi akongera akabasubiza za makara n'ubundi bo urebye uko basa ugira ngo amafoto niba mwayabonye narayafite ni abantu bameze nka sinzi niba mwarigeze mubona amafoto yo muri Somalia abana bishwe n'inzara twarayabonye abo bantu niko ayo mafoto arabereka niba mwayahaye audience ngo nayibe ni ukuvuga ngo babayeho nabi barariwe babayeho nabi barungira babeho nabi nibaramuka batageze iwabo n'ubundi bazagwa hariya biritwa ko basohotse ariko bakubure umujyi urumva gusohoka bakirukanga bavuga ati bashobora kongera kudusubizamo nta bakizera aba bantu kandi bamwe barirukanga bafite iyo bajya abandi barirukanga batazi iyo bajya kuko wabonye ko basohoye benshi 1600 abo rero bakabaye basohoka babwirwa ngo barerekeze turi abagoma ababakongo ababandundu bagashyiraho uburyo bari buze gutaha uburyo bazasubira iwabo ariko ntabwo bwashyizwe ubundi aba bantu bari bari registered muri iyi gereza cyangwa ni ukugenda basunikiramo gusa urebye ba sungo ndakubwira ngo hari abantu benshi bari bafungiwe kuri Mumbabarize yego abenshi nicyo cyari kibafunze Mumbabarize nta dosiye nta fishi nta gafunga ari nsandotiye Rudasu abantu kuba bafunguwe ni imbabazi ni ikindi kintu kindi nk'umusesenguzi wowe wadusesengura kuba bafunguwe aba bantu ni imbabazi umukuru w'igihugu ni gereza yabaye ntoya bimeze bite bo hari ikibazo cyabayeho nyine ubushize bisa naho Human Rights Watch yakigiyemo kandi biranasobanuka aba bantu bagize ubucucike bwinshi
kuko ngo ibivugwa nuko yagombaga kuba yakira abantu 1500 bagera ku 15 binarenga babaye benshi hanyuma uwo mubyigano utuma bashwana bashwanye barabagabanye babagabanye babarasha ngaho hanyuma rero muri uko kubarasa icyo kibazo ntikirasobanuka ni n'ikibazo gikomereye Tshisekedi ikinshasa kuri iyo ntebe ye iyo dosiye nayo irateretse iri ku meza iyo dosiye iri ku ntebe yicayeho nta nubwo iri ku meza emayi arayicariye se cyangwa baricaranye oya ayicayeho kuko kwica imfungwa ukazirasa kuriya wenda hari ukuntu bavuga ngo babiri batatu bari buriye baratorotse ariko magana nk'ica abantu barenga 200 bakazamuka bakagera muri 300 bakazamuka wabarashe kandi bari banafunze batanatorotse harimo icyaha ndengakamere urwego rero ngira ngo rwo kubyikuraho no kugerageza wenda kongera kugarura isura nshyashya nukurekura barimo rero asa nkaho ari kwibohora ariko ntibikuraho ko abarenga 300 biciwe muri gereza sinzi niba Jonathan nk'umusesenguzi nawe ari kubyumva uko nguko nari mbere kuri ayo makuru yabanje yego noneho kugira ngo biduhe iyi sura yatumye aba bantu basohoka nta mbabazi yabahaye kuko ntazi afite kuko yazigira ntiyari kubica oya ntabwo yari kubica noneho ubungubu iyo ubutegetsi bwabaye bubi abantu bose buriya bakora nawe bisa n'ibyo ukora yego ashobora kuba atari we wagize uwababwiye ngo babice ariko biramugarukaho tujuru yesi biramugarukaho nka perezida kuko zitukwamo nkuru zitukwamo nkuru rero ni ukuvuga ngo ubungubu amerewe nabi kubw'iyo dosiye rero mu rwego rwo kugira ngo bigende neza ahangane byibuze na M23 wa gusa ariko abaturage byibuze batamuvuza hinduro none se Rudasu ko n'ubundi yari amerewe nabi na Human Rights Watch ko n'ubundi bucucike buri hariya muri gereza butari busobanutse bikarangira n'ubundi hapfuye abarenga 300 bivuga ngo ntago akosoye ikibazo ahubwo yongereyeho n'ikindi byo biraza kumugwa amahoro aba bantu bageze mu 1000 kirenga abo bapfuye abapfuye none se urumva n'ubundi ntago yongereye kosa murindi nyine ni ukuvuga mu rwego rwo kugira ngo yiyeze kwiyeza asohoye abandi kugira ngo bigaragare ko ibyakozwe n'abasirikare bari basinze wenda nka babandi baje kurasa mu Rwanda yego kuko iyo byakomeye babiharira inzoga n'itabi ariko nta mbabazi Tshisekedi afite yagiriye bariya abantu ni ukuvuga ngo ubwo bucucike nibwo bashatse kugabanya yego noneho n'abafite ibyaha byoroheje batahe wowe wazize iki ati rwose nabonye banterura nahuye n'abasirikare mvuye guhaha baranterura umaze gutunga n'iki ndangije imyaka 5 taha wowe maze mu imyaka 7 taha ibintu nk'ibyo ngibyo yego nuko abo bantu basohotse oke aho ngaho noneho mbashije kumvamo bikeye ntabwo ari imbabazi za perezida ntazi afite rwose imbabazi ntazo ariko iyo Imana leta irumva ko yamucanye w'umuriro byanga bikunda Jonathan ari kuvugira kure ariko sindi kumwumva abarimo ngo agira ngo bari ngiye kwakire gusa hanyuma wenda tugana ku musozo ikiri kuvugwa yuko FARDC ngo ejo ngo yari yakuzanyijeho ngo nande harye jona nyibutse ibyo narabyumvise ngo na wazalendo bakozanyijeho abasivile bane bahasiga ubuzima ayo makuru ntabwo wagenda utayambwiye bo ibyo se ko ari ibisanzwe iyo badapfuye umugore bapfa itabi iringiri rwose igikamba rigura ijana igikamba cyangwa iringiri ry'intoya cyangwa ririya ryo ku mugongo w'ingona bapfa ibintu byinshi bitandukanye oke ubwo rero abo bapfuye bari baherereye hehe aba rero hari abarwaniye Goma ni henshi barwaniye no mu giturage hariya hirya za Minova
ariko ubu ngubu ibyo bapfa byinshi impamvu ntabigiyemo nuko ari akarima ka rusange yego buriya sinzi niba uje ureba umutekano wenda abantu bari ku mutekano usanga nk'abasirikare icumi urumva aribo barinze Nyarugenge yego abandi bari muri Gasabo abandi bari Kicukiro ibishyigire baba bashaka kwerekana ko abasirikare batagomba kuba benshi ngo bangane na rubanda bangane n'abaturage nibyo nibyo donc abasirikare bakeya barinda abaturage benshi iyo bangana rero niho umusirikare aba ageze igihe cyo kwiba no gukora ibyaha yego ngo ni bwa buro bwinshi budakora umusoro yego yego nuko ngo rero muri gomi impamvu iyo nguru ntayigarutseho nuko n'ejo uzabyumva n'ejo bundi baravuga ngo abasangiye ubusa bita n'ibisambo rero muri goma ntibahembwa ariko nibyo muri goma baracucitse nibyo kuko urabona igihugu yakubise ifite uyu munsi wa none yakirukanyemo ibyo bisambo byose ikirukanamo abasirikare ba FARDC ikirukanamo abazalendo urumva abo bose bacucitse mu mujyi wa Goma yego ubwo rero urumva ko urasohoka umuturage arasohoka agasohoka ahura n'umusirikare n'umupolisi agasohoka agahura n'umuzalendo nawe wambaye inifomu ya leta yego wumvise ndabyumva ibyo rero niba basangiye ubusa byanze bikunze baritana ibisambo bicane bakunye ubusa n'ubundi kuko n'intambara yabo urebye babashoye mu ntambara y'ubusa yego rudasure nyemerera ngushimire kuri uyu mwanya uduhaye sibyo Jonathan yego Jonathan niba nta kindi kibazo afite twasoreza ahangaha mbo nta kindi mfite ariko uze kunuza kubonana n'umuvugizi umuntu amukirize cyane ubwira ati ngeneye ko nanjye muvugishaho ubwo butumwa ubumaranye icyumweru ugira icyo ubukora ho Innocent avuze umuvugizi ariko we yiganye na perezida kugira ngo agere ku muvugizi kugira ngo agere kuri perezida araca ku muvugizi ntasimbuka inzego nubwo biganye ntabwo umuvugizi ari ushinzwe protokole ntabwo ari ushinzwe protokole ya perezida wese uhuza umuvugizi ibindi bazabyivuganira njyewe ndasuhuza umuvugizi ibindi nzamwibariza kabisa nta kibazo rudasumbwa reka rero tugushimire ku mwanya waduhaye yego reka nanjye mbashimire mwagize neza kumpamagara nshimira na audience ibikomeje gutega amatwi kandi muri komante bazajye bandika ibyo batazi babitubaze tuzabikuganira sawa yesi yesi ikomeza ubwe neza aho ngaho muri Zaire reka rero ngushimire ubwo tuzongera ku munsi wo kwa kane inshallah sawa urakoze ibihe byiza ntugitwereke cyo kugura tifu ubwo nyuma yo kwakira rudasumbwa Innocent tumushimira cyane kuzenguzi aduhaye tugiye gutumikira badutumye tugaruke mu kanya tuvuga hanze y'u Rwanda icyo bitwaye se nta na kimwe mfite yewe umuzungu niyo nzima dutumikire abadutumye hanyuma tugaruke mu kanya turebe amakuru arimo kuvugwa hanze y'u Rwanda tunyure muri Kongo ko muri Kongo turahavuye tunyura muri hirya imipaka iri hirya gatoya twagiye rero mu guhitamo amakaro uzubakisha burya uba ugomba gushishoza haba mu kugura ndetse no kwakira ayo waguze kuko hari aho bagabanya ibiciro ariko mu by'ukuri baguhaye ibituzuye nk'ubu rero uhisemo neza kuko amakaro ya Tri-Ford ari yakomera adapfa kumeneka ntakoboka nko mu gihe wimura ibikoresho mu nzu ntacuya kuko adakangwa n'izuba cyangwa imvura nyinshi ikindi akurinda imidite kuko adacengerwa n'amazi ongeraho ko Martin Hardware Tri-Ford Rwanda ari inyangamugayo waba uhari cyangwa udahari bakugezaho ibyo waguze byuzuye kandi byujuje ibipimo nk'uko byagenwe n'uruganda apana kunusura nk'abashakira ubwinshi mu mazi gana amashami yose ya Martin Hardware Tri-Ford Rwanda baguhe serivisi ikunogeye amakaro yabo uyasanga mu makarito y'umuhondo agaragaza ibipimo byayo nyakuri kandi ugahabwa
IBM yuzuye. Telefone ni 0788981185 cyangwa 0787046501. Twyford, better tiles, better life. Yes phone, imena mkua jizao telefone za rura njiza Yabazani ye promosiyo idasanzwe kuri telefone zikunzwe na benshi kubiciro bihebuje Tubashirira mativirisi nandi ma aplikasyon Hifashishishwe imashini kabuhariwe y'uruganda Tunakomeje kubaha telefone mwishyurira make make mu gihe cy'umwaka wose Dukorera mu mujyi hafi ya City Plaza na Nyabugogo mu mashyirahamwe Imbere neza feruje hose harangwa n'icyapa kinini cya telefone Chanditemo Yes Phone Wanatuhamagara kuri 0781 21 23 25 Muri Yes Phone Umukiriya n'umwami Sunshine Rwanda Ceramics Limited ni rwo ruganda rwonyine rugifite umwihariko wo kubakorera amatafari meza y'umwimerere kandi akomeye hano mu Rwanda. Aya matafari asa neza ku buryo kuyubakisha byonyine biremera inyubako ubwiza butagibwaho impaka. Ubu noneho babazaniye amatafari ari mu ngero zitandukanye zirimo block bricks, solid standard bricks gatandatu n'ibice bitatu, half bricks ndetse n'izindi. Sunshine Rwanda Ceramics Limited kandi iracyabafite igabanyirizwa rya 50% no kuri produwi nshya kongeraho serivisi nziza utasanga handi bagane bari mu karere ka Gasabi kabuga hitwa Nyagacyamo rugende mu birometero 200 uvuye kuri kaburembo aho ukabushobora no kuhagera ukoresheje Google Map ukeneye ibindi bisobanuro hamagara kuri 0773 6989 cyangwa 0799 6386 6864 hamwe na Sunshine Rwanda Ceramics Limited twubaka ibikomeye nk'urutare Yego Manufacturers Limited rwa ruganda rusanzwe rubatunganyiriza bombo z'inkorora ndetse na bombo mwakunze muri benshi za ndi umunyarwanda rurakataje mu kubatunganyiriza inzoga ziza mukunda kubera uburyohe nagereranywa umuntu wese wamenye ibanga rya Yego Manufacturers Limited yaciye ukubiri n'icyitwa hangover so mucurure kuri Gorilla Gin Leon Vodka Gorilla Waraji Coconut ifite umuhumuro mwiza utera akanyamuneza ukagubwa neza ubu noneho twabazaniye ibinyobwa bishya birimo Lion Heart Whiskey ndetse na Lion Heart White Rum ubifuza ibindi bisobanuro cyangwa se kurangura mwadusanga igahanga mu cyanya cy'inganda cyangwa mukaduhamagara kuri izo nimero ziri kuri screen yego ibyishimo byawe ishema ryacu Imyigire y'umwana ishimangirwa nuko yitaweho mu kugira ubumenyi buhanitse ntibikiri inzozi rero wibaza uko wabona amakaye y'umwimerere umwana yigiramo agatandukana no gutsindwa kuko Library Caritas ubigukorera amakaye meza yayandi atamena umwana amaso cyangwa yayandi wandikamo ikaramu igaciragura igifuniko cy'aya makaye kirakomeye ntisaba kongera gufunika namba aya makaye aboneka muri page zose 200 120 96 48 imirongo n'aya madirishya ndetse n'aya yandi yo gushushanyamo nitwe twenyine tukuzanira ibikoresho byifashishwa muri ya mashuri international kuko ibyacu biva mu Butaliyani muri Milan dukorera mu mujyi wa Kigali mu nyubako ya Librairie Caritas ruguru hazwi nko ku nkuru nziza abari muri Rubavu kandi mudusanga acururizwa ibitabo muri Centre Culturel ahazwi nka Vision Jeunesse duhamagare kuri 0788 300 87 Dutangiranga umukate arimo gupiga arimo arapiga ibiteko birasimbuka zerenga ifi irasimbukira mu mesa iramusuzugura ifi iramwangira ifi iramucitse arayitetse kumba ahangaha hari indi ntiti yabonye ko byamucanze inyabya hakurya zerenga ahangaha intiti iramuyibanganizwi n'abake imuha sosi tomate ya chico asukanga mu musosi wose urafata sasuku nanga isosi isa neza ifashe na humura itukura dore ngo ifi irigarura yabonye abiyirenze nayo irigarura maze ifi iritumba gusa mu isosi yemera gutekwa bayirya iryoye hehe no guhendwa n'ibirungo igura sosi tomate ya chico ikozwe mu nyanya z'umwimerere igura amafaranga 50 gusa urayisanga amaduka yose akwegereye mu gihugu sosi tomate ya chico yoherwa n'ifunguro ryawe
ubumenyi ikinye bupfura ni bimwe mu bizafasha umwana wawe kugera kuri muri buno buzima, ariko ugomba kumuhitamo amahitamo akwiye yahagomba kubikura. Aho nahandi ni muri Trinity Nursery and Primary School. Iri ni shuri ry'ababigize umwuga mu kwigisha no gutsindisha imyaka yose umwana bikamubera akabando. Bafite abari mu binzobere bafasha abana kumenya indimi zose kandi neza, batozwa gukunda Imana, umurimo ndetse n'igihugu no kugira discipline kandi bakabinyoza cyane. Kwandika byaratangiye imyaka yose ihuta imyanya itarashira. Bandika iminsi yose kuva kwa mbere kugeza kwa gatano, kuva saa mbiri z'igitondo kugeza saa kumi n'imwe z'umugoroba. Trinity Nursery Primary School urabasanga ku Gisozi mu mudugudu wa Ntora, akagari ka Ruhango, iruhande rwa Dove Hotel. Tugarutse turahari sikiriza dunia kabisa. Acha mimi niende kuangalia zile habari. Sikiriza dunia. Reba habari zini zicyaracyara ibyo ngiye. Hari habari ziri kuvugwa hanze y'u Rwanda. Mhm. Jeff nagiye makuru kuvugwa hanze y'u Rwanda, ngiye kunyura mu gihugu cya Nigeria. Nigeria habaye iki? Kanaciye muri za website zigeze mu Rwanda. Nigeria habaye iki ubwo? Nigeria ni cyabaye. Cyaba umuntu we nta ukirasongwa. Yasonzwe iki se? Itangira ry'umwaka w'amashuri ryigijwe inyuma kubera imyuzure. Ampanga. Inondation. Aha, giriya kabisa. Nukuvuga ngo muri Nigeria imvura nyinshi yateje imyuzure yatumye itangira ry'umwaka w'amashuri ryigizwa inyuma hafi ukwezi kose, ibikani byatangajwe na guverinoma y'iki gihugu. Ni mu gihe twabuze imvura kabisa. Twabuze imvura ariko barabagize umwuzure kabisa. Byabiteganyijwe rero ko ku amashuri azatangira tariki ya kabiri ukwakira, ariko byabe ngombwa ko azafungwa ku tariki ya 28 ukwakira kubera ibikorwa remezo bitandukanye byangijwe n'imvura idasanzwe imaze iminsi igwa muri icyo gihugu. Guverinoma ya Niger kandi yatangaje ko zimwe mu mpamvu zatumye habaho uku kwegeza inyuma itangira ry'amashuri harimo no kuba ibigo byinshi by'amashuri byacumbikiwemo abaturage bakuwe mu byabo n'iyi myuzure. Hashize amezi agera kuri ane yose imvura idasanzwe yatewe n'ihindagurika ry'ikirere yibasiye ibihugu bitandukanye bya Afurika y'uburengerazuba birimo Niger. Ibyo rero bikaba ari byatumye inama y'abaminisitiri y'umujyo gihugu ifata icyemezo cyo kwigiza inyuma itangira ry'amashuri, kikaba rero kireba abanyeshuri babarirwa muri miliyoni enye n'ibihumbi 500 by'abanyanigeri. Mu itangazo ryasohowe na guverinoma ryanyuze kuri televiziyo y'igihugu ya Nigeria rivuga riti amashuri menshi yagezweho n'ingaruka z'ibiza, ayandi yacumbikiwemo abantu bavuye mu byabo kubera imyuzure, kandi kubera ko iteganyagihe rigaragaza ko imvura igihari ikomeje kandi kugwa, itangira ry'amashuri ryari riteganyijwe tariki ya kabiri ukwakira ryimuriwe 28. Kifeke n'ubundi meteo yabo ni meteo Nigeria ifite kugera ku 28 gasanga imvura cyari mu kirere kongera kugwa indi hubwo yongeye kuzambya abandi bantu. Mhm. Bagasikiriza dunia. Urumva rero ikibazo cyahangaha imvura imaze amezi ane igwa. Uyu muntu wati inzu ikiritse yamaze kugwa kera. Uyu we afite imyenda ari kugendana imyenda. Urumva mwibutse yuko imvura nk'iyi ngiyi iguye igatera ibiza nk'ibi ngibi bizana n'indwara. Kunywa amazi atari meza. N'imisarani bamaze kuzura. Imisarani ijyamo amazi ikavidura izamura. Naba abantu bituma ku musozi ubwo ngubwo nimba bituma yo ku musozi nabo bamanutse amazi yabaye amazi. Urumva indyo yuzuye. Ni bya bisimba bya filimi ya myuzure. Inka, ingamiya. N'abantu indogobe n'abantu ababuri birengero. Urumva ibyo kurya, ibyo kunywa, ibyo kwambara, isuku nta ihari. Indogobe ni dromadere. Hoya, dromadere ni ingamiya. Indogobe niyo bita donkey. Ane yego, akaba rero ni na chevalier bita ifarasi. Ibisimba byinshi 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 niyo mpamvu ibyorezo bihita biza bikavuga ati ibiza rero bamaze kugira ingaruka ku baturage ba Nigeria babarirwa muri miliyoni nyuma yuko ingo ibihumbi 112 na 425 zasenyutse. Ubu guverinoma ikaba imaze gutanga ifashanyo ya toni 9742 z'ibiribwa mu rwego rwo gufasha abo bakuwe mu byabo n'ibyo biza. Nubwo rero ubusanzwe bo muri Nigeria ibihe by'imvura byajyaga bibaho hagati y'ukwezi kwa Kamena ndetse na Nzeri, ariko ngo mu myaka ya vuba ibihe byarahindutse ku buryo imyuzure ngo yibasiye ibice by'amajyaruguru ndetse ya Nigeria bigizwe n'ubutayu. Kuri ubu ngubu bakomeje guhura n'ikibazo
cy'imvura itari nkeya. Arahandi twerekeza turakomereza nanone mu gitero cya Isirayeli muri Libani cyahitanye byibuze abantu bagera ku ijana abandi magana ane barakomereka. Cyari igitero ubwo kiki mva ikimwe kitabakabambe igicyo kabisa nta kimwe gitero cya Isirayeli abantu bagera ku ijana bapfuye cyangwa se barapfuye mu gitero cya Isirayeli muri Libani kigeze ngo cyakurikiye ibisasu umva ni ku cyumweru jo hari kwa mbere nibwo amakuru yatanze urumva ko barakomeretse magana ane barabyanga bikona n'ibisasa abandi bakakubita magana ane ubu ngubu nabo babashije kubara hari ababa bakiri muri munsi ya bino bintu ugasanga nabo ni abandi benshi. Minisiteri y'ubuzima ya Libani yavuze ko byibuze abantu ijana aribo bishwe abandi magana ane barakomereka mu gitero indege ya Isirayeli cyabaye ku munsi w'ejo kwa mbere barimo abana abagore ndetse n'abakozi bashinzwe ubutabazi muri kimwe mu bitero bikomeye muri ni kimwe mu bitero bikomeye byabaye muri uyu mwaka byo kurwanya Hezbollah. Intambara hagati ya Isirayeli na Hezbollah yafashe intera nyuma y'uko rero yuko udukoresho twayo twitumanaho dukurikiyeho ibisasu byari byatezwemo ndetse na Isirayeli ku munsi wa kabiri ushize no ku wa gatatu kuri ubu rero ngo abagera kuri 600 bakaba bamaze kwicirwa muri Libani kuva mu kwezi kw'ukwakira abenshi rero bakaba ari abarwanyi ariko n'abasivili barenga ijana bakaba bamaze kuhasiga ubuzima. Ku munsi wa kwa mbere igisirikare cy'Isirayeli cyatangaje ku rubuga rwa X ko cyagabye igitero ku buryo bwo kivuga ko ari ibipimo 300 bya Hezbollah muri Libani gishyiraho kandi ifoto y'ubwo yuwo bivugwa ko ari umuyobozi w'ingabo Lieutenant General Herzi Halevi atanga amabwiriza yo kongera ibitero mu biro bikuru bya gisirikare biri i Tel Aviv. Halevi rero n'abandi bayobozi ba Isirayeli basezeranyije ko bazakomeza guhashya Hezbollah mu minsi n'ubundi iri imbere. Ngayo nguko rero nokuvuga ngo ariko ibintu byo muri Isirayeli no muri Libani siko ari bya kera ibundi izi ntambara ngo zizarangirana n'isi niko bivugwa ni Isirayeli bakora kugira niko bivugwa cya Isirayeli cyangwa Isirayeli muri Libani cyahitanya ibyibuze ubundi intambara ya Isirayeli n'ibindi bihugu nayo ngo na Palestine ajya guzumba niga muri primaire intambara zari zihari yari zi muri Afrika hari intambara zizakomeza nka ziri ajya iyi ntambara ni imwe yonyine yo ku isi na Palestine niyo ntambara imaze igihe kirekire ni nayo izamara igihe kirekire bizarangiza n'isi buri niyo ngo bizanakomeza mu mvaga isikarangira kuko bari uko batinda mu ntambara niko bamenye no kurwana byahatari niko n'abantu bashirira niko n'abantu barangirira babona ijana bapfuye magana ane barakomereka muri bariya magana ane bakomeretse bashobora kuzamo n'abandi bapfa kubera ibikomere bafite hari n'abandi bapfuye batari babona yego kabisa urumva rero ngayo nguko rero nuko bimeze hirya no hino twigarukire iwacu n'ubundi kuko nijyanira muri ba bafatanyabikorwa bacu tugane no ku musozi abafatanyabikorwa bacu urumva turi kumwe na Laguruwari n'ubundi Laguruwari iri hano ku Gisozi cyangwa ikabiri hariya kwa Rwahama ni iri aho ngaho iremera ubwo ni mu karere ka Gasabo n'ubundi barizwa n'ubundi ubwo ni murenge wa Remera murenge wa Gisozi n'ubundi ni mu karere ka Gasabo ruba rero ngo ibikoresho bya finisaje ubwo nuko bakwakundura ngiza kubaka inzu ugashyiramo amarangi ugashyiramo amatara ugashyiramo wese ugashyiramo ahantu ho guterera ipasi ugashyira ahantu ho kunywera itabi nimba ari itabi nyine ukagikata ukandikaho ukajya uvuga atanga abanywera itabi smoking zone hanze kuko mu nzu hajyamo abashyitsi n'abana ni ibikoresho bya finisaje ntahantu bisanga ni muri Laguruwari ku Gisozi cyangwa aho kwa Rwahama amakaro yo mu nzu hanze ayizuba ndetse nayo mu mvura kandi mu ngano zose nkuvuga rero ngo iyo ushaka amakaro hariya uragenda ukanza ukavuga ati nzashyira hanze bakakurebera hari abasore bambaye neza cyane bambaye dushati tw'umweru rero ahangaha niho uzashyira hari gypsum board bitewe n'uko irwanya umuriro ni ikibaho cya gypsum kizwi ku izina rya drywall nicyo kintu cya mbere cyubaka urukuta ariko si cyubatse n'urukuta nora urukuta siyo cyubatse nicyo kabisa igisenge hamwe na sisitemu ntarenze sisitemu cyane sisitemu yo kugabana mu mazu atuyemo ibigo n'ubucuruzi mu turwanya rero imidite mu nzu bakwigisha uko wakoresha ibikoresho byose rero ndetse bakanagutwaza kuri ubu muri ibi bihe by'impeshyi hari n'igabanyizwa ry'ibiciro bya 20 kuri kangahe ku ijana location rero hano baherereye aho baherereye ni ku Gisozi mu gakiriro ka Gisozi Kimironko kwa Rwahama ahantu rero batazi kwa Rwahama n'ubundi hari arete nimero rero bashakaho ni 0788 49 77 00 cyangwa 0788 31 69 29
kaderi akakwitaba cyangwa abakobwa b'umukora bakakwitaba bavuga ati buduherere hanga wohererese ngiyewe ndi hano za Nyabugogo ati ngwino hano mu gakino kagize wohererese ngiyemberere za Bumbogo ngwino hano kwa Rwamu bifate wohererese ndi burasirazuba ubwo nyine uraza n'ugere kwa Rwamu ubwirwa hano ku gisozi uhagara babwira ati ngiyewe nabira muri gare hari Remera wizamukira udugagira gatoya ugire kwa Rwahama kabisa bavuga ati mumpereze uri muri Nyabugogo naraza kuvuga ati ariko buriye ndaza kuza wifatire nuje gufata umunyonzi cyangwa ufate moto ni singisa kuva Nyabugogo kugera mu gakiriro ka Gisozi cyangwa 600 cyangwa 700 ntibaguhende wagira bakwereka ati amakaro yawe urayashyira hi urayashyira mu nzu nta modoka mfite muri urayashyira hanze se nta modoka abanyuza rusizi bahita bayishyiramo bakavuga ati mukiriya ni umwamerika gerezeyo basanga na rukwangi kanuka imidite tubyoze kwavugaho ka limidite ko kurwanya limidite ni limidite limidite imidite kiraho lipistro a l apostrophe ariko soma imidite nta gusoma limidite twite mo turi kujuruka bo buhoro buhoro ubwo rero abantu afite imidite babazaniye ibirwanya kabisa urabona ko afite ibintu byinshi cyane hariya wala wala urabona hariya rero kubita rwose wagira ujya makahura ruhumura neza uko imidite iri mu nzu inzinuka nabi tangira guhumura nabi tangira kubanduka itangira kugira gute iravuvuka kamera nk'umuntu urwaye ibisimba cyangwa urwaye ibiswa uzi kurwara ibisimba rero niko tugomba no kwirinda amaze kwangirika kabisa kubera kwitwara nabi tugomba rero no kugira gute no kugira ubwishingizi bwo kwivuza yego kabisa basa make ubwo rwanshakiye bw'iminsi 3 bwarashize ndashaka ko wongera ugasubira muri Radiant Insurance Medicare yego ukanshakira ubwishingizi Medicare urumva harimo care Medicare harimo Medicare urusha kuzavaneho Radiant akantu ka Medicare na care arase muri Medicare harya ubwishingizi bwahomeze gute urumva guhera ku mafaranga make y'ibihumbi ijana amafaranga makeya umugore n'umugabo bakagenda bakishinga umuryango n'abana babo akajyamo icya kabiri akundi ndaza guhamagara wa mugabo wa mugabo waje kutureba ahangaha ni ukuvuga ngo rero Radiant Medicare bongeye ngira ngo ibitwe twabiganiriyeho ariko buriya kubibutsa n'inshingano zacu ari byo kwati Radiant isezerano ni isezerano bafite ubwishingizi bwo kwivuza aho abantu bashobora Jonathan telefone kusakuza rozi telefone ko yisakurisha ngaho mbira kabisa Radiant bafite ubwishingizi bwo kwivuza urumva umuntu ashobora gufata ku giti cye cyangwa se agafata n'ubw'umuryango we urahendutse kuko ni guhera ku mafaranga ibihumbi ijana ushobora kuyabona ugatangira kugira gute kujya muri Radiant kwivuza umwaka wose kandi ababufashe babasha no kubona serivisi z'ubuvuzi aho bivuza bataha cyangwa se bakivuza bari mu bitaro bitandukanye mu gihugu hose ndetse n'amavuriro namwe yigenga ntabwo ari yose namwe yigenga kandi bitabasabye transfer mwabantu mwe murabizi kwaka transferi bitera isereri arano kwivuza niko ikoranabuhanga kuko nabonye bari kwitambutsa irya ibyo byose rero nyuma yo kwivuza mu mavuriro ya leta ndetse n'ayigenga hakaniyongeraho ko ufata imiti muri farumasi zose zikorana na Radiant mu gihugu hose urukumva wabugize ku kinamba ukasanga farumasi ukabwa ati iyi farumasi jewe ubereka ya karita yawe iyo karita rero Radiant baguha ukimara kwishyura mbibutse ko iyo karita cyangwa se ubwo bwishingizi utangiye gukora hashize ukwezi ubufashe kugira ngo tutaza kubona ko waje kunama kuri Radiant yego iyo karita iri mu mwirondoro wawe icyiciro uherereyemo ibitaro wahisemo niba ari prive cyangwa se nimba ari leta yego abo muri kumwe mu muryango nimba ari Radiant Family Jonathan cyangwa se n'abana bacu babiri barimo byose biri muri ya karita ubwo ni imiti kuyifata bigaragara muri ya karita hanyuma rero warangiza ugatangira kwivuza ayo makarita nababwiraga niyo agufasha kujya muri sisteme nkuko wari bivuze ngo ni mu ikoranabuhanga ujya muri sisteme se nicyo sisteme ni ikoranabuhanga hari kwa kundi uvuga ati mfite ikarita ukayibereka bamara gushyiramo ya nimero matricule yawe ubu ugahita abona ngo uratifa banegeye mwene kanaka umugore wa Yonatani abana babiri umuhungu n'umukobwa twabishyiriye icya kabiri ngo niba twishyuye ibihumbi ijana abana tubishyira 25 ubwo ni 25 ego noneho turi twishyuye ijana abana bacu bakivuza neza paka bavuye mu irangamuntu yacu kuri ya myaka bava mu irangamuntu bahita babwira ngo byagenze neza kubera sisiteme
Yego. Eh, yomaze kubicacambwa kabisa. Ni ibintu ukora kuri telefone yawe. Eh, ariko none none uvuga uti ndumva ntabyizeye, reka mpagare muri Radiant babimfashe. Ni 07/07/9786/11. Ndabona binazamuka ruguru hari yara ukanda kanyenyeri Jeff abigarura. Ukanda kanyenyeri 5/4 urwego gukurikiza amabwiriza. Ambo. Urakoze. Ye telefone yawe ukanda kanyenyeri kabisa. Agatabwira ngo byagenze neza ngo ni salama kabisa. Salama salama. Eh, none no twerekeza andi hehe? Baho. Kwekeza rero. Eh, ni baho. Ashaka baho. Eh, baho yararangiye. Yagira ni yawe. Baho ni yawe se. Jana muri baho International Hospital. Na yibonye baho ngiriya kabisa. Kimba Jonathan uzakigendere kuri cyangwa kizaba. Wapi wapi na bimba bimba wapi wapi. Yes, baho International Hospital ni rero ibitaro byiza kandi ni ibitaro mpuzamahanga birereye ahangaha i Nyarutarama. Barakubwira bati wa mugabo we waje ukivuza. Yego. Kutamenya ibisimbo ugendana na. Waje ukamenya uburyo umubiri wawe uteye kabisa. Buriya hari ukuntu bajya bavuga ngo ngo utaramenya ko umuntu arwaye ngo ntacyo ngo ubutekanye. Ariko niyo indwara igukuriyemo igasaza ikaba ikigugu utaremenye utaciye kwa muganga, nabwo wivuza menshi kandi ukivuza ubabaye. Eh. Eh. Kuko buriya ubwishingizi bwa mbere nukumenya yuko uhagaze neza. Ni kuvuga ngo rero kuri ubu muri baho barimo baravura ndetse bakanabaga indwara z'amabuye y'imiyoboro y'inkari. Yego, thank you. Hanyuma bakavura kandi izo ndwara hakoreshejwe ikoranabuhanga. Aho rero n'ubundi babaga ibibyimba bifata imyanya y'inkari n'uruhago ndetse no kuziba ku imyanya y'inkari. Yego. Barangiza kandi bakavura n'imyanya y'ubugabo yose en general. Bakareba bakavuga bati Jonathan watinze kubyara kubera impamvu zinizi. Jonathan rero ibibazo ibi nibi byo kwihagarika. Jonathan rero ntusiramuye, turazona gusiramure byose bakabivugiramo muri izo ndwara z'ubugabo. Barangiza bakavuga bati rero kugejeje imyaka 25 reka turebe ko nta prostate ufite. Bakagucurika bakagucurukura ayo bayisangamo bakayivanga. Kamuvuze imana nyagasa. Hanyuma rero bakareba n'izindi ndwara zose z'imiyoboro y'inkari ndetse n'imiyoboro ntanga. Ariko bamaze kumvura nawe umugore wanjye umeze neza. Nyine ubwo iyo ugize imana akaba agiharagutegereje. Cyangwa ataragiye yarigiriye mu bandi bagabo. Hamagara 07/08/12/35/35 cyangwa se 07/08/34/37/10. Hanyuma bakugangahure. Hasi barasaramura. Eh? Jana ngiye ndi muganga nkasanga ufite icyo kibazo mbere yo kumvura prostate nabanza. Namukura mvura abanza ukambara ukasara. Namwira ndi oya. Namwira ndi biri gupfira aho ngaho. Sinda saramu yari cyo biba bitwaye. Ndarengera nago ndi muganga. Ikibazo zakibaza muganga ngiye ndari. Sinda saramu yari cyo bitwaye. Ndasaramu. Uvuze? Ndasaramu yari cyo bitwaye. Uvuze? Reka gusiramura sabe ndi mu Islam. Gusaramura utazayo by'abaturage none gukebwa muri Bibiliya Savedi Savedi irimo ko gusaramura nyine no gusaramura ubundi ari kintu mutazi gusiramura Islam bivuze iki none ubusafi ubusafi noneho rero gukebwa nabyo ni isuku ahubwo rati ushatse n'umugabo usanga adasaramura ndagusubiza iwanyu yabasuzuguye gahunda ya leta agasuzugura gahunda ya bibiri muri bibiri abirimo ko umwana akebwe ku minsi 8 avuka gukinga surabizi gukokinga ndarengana umudasiramu yaba ari gukokinga igikoki gukokinga twerekeze muri Erayo Star. Erayo Star bagufitiye iki noneho aho ngaho ugeze nyine ko nababwivuze kare kabisa njewe iyo nje nza nivugira uburyo umumama ugiye kubyara akora akavarisi wabonye umubebe mwiza n'umubyeyi rero agiye kwakira kano kamarayika aba yarakoze varisi agiye kubyara iyo winjiye rero muri Erayo Magazine hari imyenda y'ababebe bakivuka ndetse n'abigiye hejuru batemberamo harimo ibyo batemberamo harimo pampesi harimo harimo ukotexi harimo wipes zingizi mwihanaguza z'abana baba barayimba ariko iyo nyihanaguje mukwa umva nuracyabigenderaho mbese ubyo ndi guhumura dodo ngo yazire tenga zajya ngo yihanaguze ndi guhumura n'uburyo kabisa harimo rero nanone izi papers z'abantu bakuru bitewe n'impamvu zitandukanye mu barwaye barwaye umubyeyi wabyaye undi muri ufite ikindi kibazo zirimo ubwoko bubiri harimo iyo bafunga ku ruhande hari niyo wambara mu ikariso ukazamura wi igahita ifatamo ubwo niyo umuntu arembye kwirwa bamubinda binda mu bitamusokoreki uramwambika urumva abantu basigaye barwana indwara zigiye
zitandukanye ntawo kandi ntawo umenye umunsi ari umuntu uhagarara atinyarira ego diabete yego yego diabete arukuntu igufata utaramenye ibipimo byawe utararwara n'abantu ngo bagiye kwigira batinganye urya ngo arahagarara bikamanuka rero nyigo nyine irayo yangira irayo itizika ikayikurinda kabisa nuko rero ku bakobwa rero n'abadamu bafite cotex nziza yego zifite epcr ntoya ariko zikozwe mu ipamba ijana ku ijana ari bakubwira bati izi ngizi ni nziza narwo zitwika amayasha erayo star rero bakubwira bati mwebwe babyeyi murimo muribaza ngo umwana umuhindurira ryari wikwigora pampersi umwana yambara ifite imirongo y'umuhondo hanyuma ikaza kuza guhinduka irabanza gahinduka ivu hanyuma igahinduka umukara nukuvuga ngo ya pampa yakoreshaga iba yamaze kuzura ikindi kandi babyeyi mwebwe mwonsa mukeneye breast pad nazo rero barazibafitiye kugira ngo mutaza kuza kwanduza imyenda mwambaye umubyeyi ni umugisha ako nanone ugomba kuba ufite n'isuku bakugira ubusafi uri umubyeyi umaze amezi atatu abyaye wasubiye mu kazi uri sekretari ahantu runaka uri mama president aho ngaho mu Kimina ako ugomba kugera gute kujya yo nubundi usa neza hariya muri rera y'ibintu byose bakora n'isuku kuko bafite na cotex nziza cyane ngira ngo baguhayeho ngenda zifite baguhayeho bampayeho rwose wamaze kubona ari salama ntabwo iminsi yanjye iragera aya magambo ushaka nta yindi ari abunye ari salama ahubwo azihaye kari abantu bazihaye bakubwiye ko ari salama ariko jona kari abari amabanga y'akazi nyine abantu bazihaye n'ubavugiye ni salama nabo ntabwo baragiye umugongo ni ikibaho mugongo ariko burya iyo utajya umugongo burya nta muntu ukurimo utajya umugongo uri umugore nuko bahamagare kuri 0789 71 30 yaguhamagare nimero ya mabuja 0788 59 94 arakwitaba hanyuma agufashe namwe mwifuza gufatanya rero na erayo hamagara iyo nimero nimuramara kwihamagara mubabwire muti ngewe ndi ku rusumo nifuza ndi ku ruyenzi yatubwiye abantu b'inyagatari niba wumva ushaka nayo gucuruza ngendi rubavu ndi musanze hano hafi kuri gare nkeneye kuba umufatanyabikorwa wanyu bazagira gute namwe bazafashe wanyu twe mukantwari Julienne yari ku gisozi ntaza afite yari yavuze ko agomba guhamagara barahurera akabira representa Julienne mukantwari aho ngaho kuri cafe sazirageze sazirageze kabisa hanyuma se urungira akakandi z'uwambaye cyase kumufata muterankunga ko yambutse nyabikorwa ari yongera za rusizi yambutse yagiye kandi umuntu usigaye ngaho se watera inkunga cyarega imitima nagireshya wa mugabo we waya yitagwaya waya kabisa nimba ngiye umuntu ashaka kungurira akantu ariko saa sita burya ndaza kubita wa muntu ariko ubwo ntayigejejeho wanyuzwa n'iki wa mwavuka nyine ntagejeje saa sita wagiye ntacyo uraba ndabizi neza banagusengiye mu gitondo cyareka nezere banagusengiye nuko rero wakoze kubana nanjye mu kiganiro uyu munsi Jeff Muzungu niyo nzima wakoze nshimire na Innocent nawe wadufashije mu kiganiro duha amakuru yihariye hirya yego n'abandi mwese mwadukurikiye hari umushuti w'i Burundi nanjye nyanye ubutumwa bwe i Burundi se wa muvandimwe aracyari Burundi cyangwa araje sindamenya uyu yitwa Innocent ati none se ko ndi i Burundi nkaba narakurikiranye ikiganiro BTN yati cyararyoheye cyane ndifuza kumenya byinshi ngo rero ibanga ntari yararyohewe muri make yararyohewe abantu benshi baradukurikira bari i Burayi bari muri Canada bari mu Rwanda batubwira ati burya muracacambuwa kabisa namwe burya kugira iyo mudushimiye gutya hari ibirungo twiyongeramo natwe buriya oya kamwenyu kariyongeye ariko ari bisize ibintu ngo kumunwa byiza kabisa umugabo arangerageza mu buryo bwose bushoboka gerageza ni satani ni satani cyane muri umuntu wanyu ubundi wowe uri umukozi w'imana utera ibiraka kwa shitani ubwo hari igihe njya mbona nkabona ntunyorohera reka ngucisha ntujya kuza kunyura uyu munsi yego munsi ni kuwa kabiri mu kanya ni siporo yego saa saba tubane no mu makuru ku isaha y'isaa 8 ndetse na saa 10 yego nagasobanuye hanyuma saa 11 ni papi saa 12 ni Paola mu makuru hanyuma ku isaha y'isaa 1 ni Kevin isaha y'isaa 2 ni Biseruka Abdul Karim isaha y'isaa 3 ni amakuru ku isaha y'isaa 4 amakuru avuyemo ni Shangazi Jane ubwo ahantu hose uzi mu makuru s'agaseke dufite oya hari nguretse izindi uwitwa Mauro Samson yakoze hari mu Ruhango yego umugore mu karere ka Nyanza ni muri Nyanza arakekwa gukubita ishoka n'umuhini umugabo we nyuma yo kumwaka amafaranga 5,000 yaravuye gukorera
guhingira akamuha bitatu ngora kamaze tariko bibiri biri hewe pumbafu urumva ayo namakuru yacu ya BTN kandi wayakora rero uri kumugoroba urakorera bitanu kama bibiri eh niba abagabo baje aramutura harukuntu ujya gukora amafaranga rega bayedi banje barabimbwe n'abafundi ati ukirwe cyo kiri kunuka abandi bajya kurya saa tatu ukavuga ati zingeye ukagira muze gucyura bya 8 byuzuye nga kashika kabaye wagira mu rugo gakomanga kokori kokori urinde urinde ni nge boss wa utashye ibanzo nyizi munsi y'urugi hariya umuze uje wakinjira nga uziko mfite ko yaguha sininjire eh ibaze bwa ni nko gutunga maraya kwinjira nuko utanga amafaranga ni nko gutunga maraya n'ubu reka mbabwire mwabana ibi tuzabigarukaho gutunga maraya tuzabigarukaho ibaze niriwe ndi kuribuka nivunika nibutse iyi nkuru usabira ari garutse yari rangiye ndi kuvunika umugongo hanyuma turebe ukuntu umuntu atunara akaza kuyakumye kabayo abandi baruka saa sita narije kugira ngo aze kugira amafaranga y'umupira akarya indazi n'ikigori byose bihukubi hamwe n'ijana agiye kuzarwara ibibyimbo byo mu nda kubera kutarya indyo yuzuye kumanywa yano gusabazisha wapi ntago asabisha ariko urumva umugore yakwemerera shaka bwe aze ntashye cya cyane zisiza minister uwimana sinsabazishe nge nayashyiramo nk'ingenzi sinsabazishe sinagaruka reka namu wowe ntiwabinkura ndabizi njyewe ugomba kuvuga ati mutware dore ingarama zara ni woge nimaze nyina karindazi tukagasangira siko byagenda ncamo kabiri tukagasangira ducyangiye ducyangiye papa abantu kuki kubana bibagora kubana nta ni ibintu byoroshye nimba ari imboga zimbwija kwangaza mwumunyu usangira n'umukunzi wawe nimba ari amateki kangaza mwumunyu usangira n'umukunzi wawe ndaje kwiga amafaranga muzi mugi ko imbwija zibaye nyinshi tuvanaye utudagara abantu kubera kwigereranya kubera gushaka kuba ngara kifa iyi nkuru niyo tuzakoresha ubwo rero nimba ari ikibazo gihari mwicare mu gikemure nibyo minisitiri avuga bati abantu ntibasa sinzobe wo ufite kuvuga uti reka tubyemere duhaye umunani wose nakoreye ndawe uguhaye nsigaye kapa nta mitiweli nta birayi abantu bari ku ishuri yo kandi uwo mudamu we bayamuhaye nta haha ayakenyereraho ejo bakazana undi munani bakakenyera uramutura n'icyangwa nyine niwe wigira gapopo reka nta utanzamurira isukari ubu kandi utaye abagabo bameze gutyo binjiza amafaranga munsi y'umuryango kugira ngo binjire ndabakomeje ariko namwe ejo nzababwira ko ari inkuru nawe nta mugabo kuri mu n'uzi ngo ungenga ku mushahara wanjye mushahara muri ndavugiye simi na kuwacha nta tafuta mukwe mu yingine eh kandi nge mfite umugore wanjye ntabwo namubaza ngo mfite ufite amafaranga ngahe wahimbwa ngahe naye buryo uri umugabo ntukari umushahara w'umugore kuko ibyo ukoresha umudamu ari arakanavanyemo wa muri babagabo barimo kuvuga ngo abagore ngo barisengerera ngo bajye bava mu nzira bagende umudamu yaravuze ngo njyewe mba nakoze ubwatsi nabuzanye nkakora inshingano zanjye nk'umugore umugabo wanjye nkamuha uburenganzira bwe bwose akantu kamwe ko kwihemba ko nanjye nakoze neza yagiye kwinywera mu rugo yagiye kwinywera mu rugo batahamwe n'uko bafite aryoha uri kwinywera hamwe n'abagabo erega nawe ntabwo atajyana n'abagabo usanga n'abagore bagenzi bakabona ibyo bita ku buryo bimeze yambaye ururu rigera ahantu hangira ibya ratifa bakabona agatambaro ibyo bituza byawe uburyo ni imitima yanyu yabananiye buryo umugabo yari kunywa inzoga ahita abona abagore bisa ari beza ahubwo umugabo yivuye kuri kontwari umugabo yivuye baravuga ngo menye ne kwiteretera madamu nako uzarebe kuri kontwari umugabo azari siriya aho namwe mwara umugabo azayambaye nka gutya nambaye kicya kuri kontwari sinemera ko basinda agatangira kajya afata ibyera gasuka mu kirahure sinemera ko basinda bakarara mu kabari ariko uko yisengereye atatse umugabo tata mucuritse atamaze na wa munani uko ase nawe meza boni umugabo mwakubona mukobwa nubwo abari mabi yanyu mukabari gicupuri ubu cyari gicupuri tabona ari ara kamera yika hadusubiye ahanga tuzahakomereza yo dusubukurira umudamu yisengere yarangije insingano ze nk'umugore kandi nyangubona nawe nubwo umusilamu wajya kwisengerera njewe njya kubona kabisa ko ntanwe inzoga so ubu ngiye nica kugura ikindi nguze cyakindi ngo harya ngo akita ngo kimwe mu gikombe mwasohotse ugizwe nabyo bagiye wese iki naguze mwasohotse ngo wafashe cya kindi umaze kurya inyama ntari naza ahangaha none ngo wari utaraza iyi muri ntaraza ugiye kumfurira ibyawe mbere twamenyana ibintu byawe tutaramenyana abo twakoze hari umugabo wafashe umugore we ahabwa ati kandi wambwiye ko wasambanye n'uriya mugabo ese ko ari ibihe byashize nongeye narongeye se hari inkuru nzakubwira mu kanya reka dusoze igikubwira abantu batandukanye ku munsi w'ubukwe buri bucyari ubukwe yambwiye kubwira abantu mwaryamanye umugabo arabavuga n'umugore arabavuze umugabo arabwira ngo kanda kanda muzi ntabwo yasanze arimo na nyina ahubwo ikiganiro cya BTN Morning Live na Tiffany ndetse na Jonathan naho ku munsi w'ejo kwa gatatu
Uiteka kundindire. Nanja kundindire kukwezi umusu za bari mwere mwere. Mkulichie BTN TV au merere hose Facebook na YouTube. BTN TV Rwanda ikigana ni BTN Morning Live. Aho muri hose uiteka abarinde. Tuzaga kumusi wejo. Tuzaga nyunuchira mumuryango. Unyu bagize. Na unyu bagize. Unyu bagize. Jeff Muzungu Niyonzima wakoze kwa na natwe. Uiteka akulinda wanga hoherere ye. Ugurero ibigamja BTN TV wila kumiza. Tukwebge na ho kumusi wejo. Chao chao. Yes.